ni muhaguru ke mugorore itorero jira odokia nubo muzarura ni virusha imasezera ni wa mahoro imasezera ni wa mahoro kandi yonziri raruhije ariko ni musubiri nyuma Uwiteka azabashorera kanini uzana basohoza kanini uzana basohoza ni mama maze mesia igikomangoma Emmanuel ninahoze ndumujia mu rwego rw'idini y'abadive nkaba nari umushefu gide ariko mu byukuri imana inkurayo nemera ubutumwa bwa kigorozi ndahangaha ndi umugorozi kimwe namwe izina ry'Imana yacu ragitwa Isi yacu irazimiye kubw'amasoro y'abantahumye mbese mugenzi birakwiriye ko masikina he kumuzima mbese mugenzi azaza gizat ubwo yajana n'abantu b'ibihwahwa bagaza Bagapasha kuri cyakabije nguko mubona rikorwa kuri ubu ni ishuri ryigisha guhindana numuvu muteye ubwoba muri rubanda numuvu ubwami bwa Kristo bugiye kwimikwa agakiza karasoye tubyama maze mu misozi no mu bibaya iwacu ni mu karere ka Nyabihu intara y'Iburengerazuba ni umurenge wa Kintobo ubwo nk'abansengera ku itoro ry'Inyashumba murarizi abimaho ko mwaba muzi Inyashumba bamwe baba bahazi nka mudemuka ha rero reka dushimire Imana ngo izina ry'Imana yacu yahabwe icyubahiro bari kubasuhuza bambwiye ngo mbasuhuze mbese izo ntashyo murazakiriye nta kibazo kirimo reka tubanze dusenge turagushimye turaguhimbaje Imana ikomeye waraturinze uherenge twavukiye tugize amaginga tugiye mukumuka bazima izina ryawe nirimbazwe ubuduhumuka turasoma umwuka tukwinjiza undi ni urukundo watugiriye nabwo izina ryawe nirimbazwe rero ibyaha byose twagucumuyeho mu magambo mu mitekerereze mu mirebere unyifurize ibitwariye maze mudukomeze amazina yacu mu gitabo cya cy'ubugingo turabimbaza abantu bose wabwa imana itandukanye tuje ahangaha kumva ijambo ryawe uduhire umwami satani atsindwe muri aya materaniro maze ari abashyitsi nabo ntibagire icyo bacura natwe ubwacu tumenye turi muri ubu butumwa turabimbaza ufungura ubwenge n'ubuhanga ugiye kuvugana n'abagiye kuryumva twese twigisha muri Yesu Kristo tuza twizeye mu izina rya Yesu amen gusa wenda kubatanzi nge nahoze ndi umujia mu rwego rw'idini y'abadive mu idini y'abadive nkaba nari umushefu gide cyangwa se master guide mu cyongereza ariko mu byukuri imana inkurayo nemera ubutumwa bwa kigorozi ndahangaha ndi umugorozi kimwe namwe izina ry'imana yacu ragwa icyubahiro aba nanjye nemera kurwana ubutumwa bwiza Imana yifashe mu nkazasoza urugamba neza rero naje kubwakira nanjye habaye intambara bampi bihamya tukarwana tuga hakaba intambara nawe urumva kugira ngo uve mu byo wari urimo uri nka shefu gidi uyobora intara ya Buhoma urumva ko haba intambara ikomeye cyane ariko Imana yangiriye ubuntu nanjye ibyo binyoma ndabirika banga Pawulo mbwiriza ubutumwa kuko ntatumye n'umuntu nk'uko Abagalatiya arimo 11:13 avuga ati ubutumwa mbwiriza sinabubwirijwe n'umuntu ahubwo nabuhawe na Yesu Kristo nawe ugize ute wabumishuriye ageze hepfo mu Bagalatiya 11:13 arandika ngo kera nyiri mu idini y'Abayuda nari nkabije kurenga nyitoro ry'Imana no kuririmbura mwabyumvise urumva habaye ibintu bibiri habaye idini hakaba n'itorero yahoze mu idini y'Abayuda ariko amaze kumenya ubutumwa bwiza ahindukirira
mu ituro ry'Imana ari ryo ry'intumwa rero gusa naje kubwakira hari intambara intambara yaba ariko byaje kugiraho nanjye biba ngombwa yuko ubutumwa namaze kumenya yahantu nkamara icyumweru nanjye mbwiga kuko nabonaga aribwo ariko ibihamya bikaba bike bati icyumweru nja kubwiga nanjye nazamutse ndi umusirikare izina ry'Imana ryacu ryagucyoye urumva rero mu by'ukuri ubutumwa tugomba kubwiga tukabushimikira cyane rero tudatize muri byinshi tugiye kwigana ijambo ritubwira ngo wenda mbese abashitsi ntibashire hejuru tureba abashitsi babarimo muzamure nta kibazo rwose aha reka tubakire rero tugiye kwigana ijambo ritubwira ngo nawe va mu kigare ujye hehe mu nzira nziza rero mu by'ukuri abantu benshi cyane niyo bavuze jia bajya ntabwo bamenya imvo n'imvano ya jia inkomoko ya jia cyane ko ariyo turi bubanzirizeho imvo n'imvano ya jia n'inkomoko yayo noneho turebe n'ibyongewe muri icyo cyiciro cya jia niba byaba byemewe ubundi jia ijambo jia risobanurwa ngo ni jeunesse adventiste 17e jour n'urubyiruko rw'abadventiste umunsi wa kangahe ntabwo iki cyiciro cyitwa jia cyatangiye cyitwa jia ahubwo mbere yaho cyitwaga MV missionnaire volontaire ababwiriza butumwa b'abanyabushake rero iki cyiciro bita MV nicyo cyaje guhindurwa jia kuko MV yahagiye neza mu mwaka w'1997 niyo MV yahagiye missionnaire volontaire iza guhindurwa jia 1976 icyo cyiciro cyitwa jia cinjizwa mu itoro gifata n'isabato ya gatatu mu 1977. Murumva rero ntabwo ari jia yatangiye ahubwo hatangiye MV ariyo missionnaire volontaire rero wenda twigiye imbere y'1977 nko mu mwaka itangira ry'urubyiruko turisoma nko mu mwaka w'1879 niho umusore witwa Luteni Wale wari ufite imyaka 14 n'umusore witwa Ali Fena w'imyaka 17 bo mu itoro ry'ahantu bita i Hazelton muri USA muri Amerika barateranye basanga bakwiriye gukusanya urubyiruko babonaga hirya no hino kugira ngo bazarubwirize ubutumwa bwiza mwabyumvise itangira ry'urubyiruko rihera neza mu 1879 aho abasore bari bafite umugambi mwiza wo kubwiriza abandi basore ubutumwa bwiza noneho aba basore biyemeza gutangira gahunda guhuza aba basore bo mu itorero kugira ngo barebe buryo ki babwiriza ubutumwa bwiza bagiye gutandukana aba basore barapfukamye ngo barasenga mwumvise ko gupfukama nabyo abasore bari bafitemo umugambi Luteri Wale turibuze kureba ibyaje kongerwamo noneho ku isabato yakurikiye uwo munsi bakoresheje akanama k'abasore bakiyo mu itoro ryaho bahura bari hagati ya 6-8 ikigwa mu nama yabo cyari ikibazo kibaza ngo ni gute umusore yavuga ubutumwa bwiza 1879 rero ubundi iyo usomye neza amateka nko mu 1881 nibwo abasore bemewe n'itoro ryabo gukora ku mugaragaro 1893 mu ishuri ry'i Lincoln aho ni muri Amerika havutse urundi rugaga rwa kabiri
igihumbi magana cyenda na rimwe Conference Générale yemera icyiciro cy'urubyiruko maze kiba icyiciro gikora mu ishuri ryo ku isabato. Mu mwaka w'igihumbi magana cyenda na karindwi ya basore baza kwitwa ngo biswe izina bita Société de la Jeunesse Missionnaire Volontaire MV, bashyiraho n'inzego zacu ndetse baturanya n'isomo bagenderaho mu rwa kabiri rwa 2014 mu rukundo rwa Kristo rurarute. Ibyo abajya barabizi, bazi ko ari byo mu rukundo rwa Kristo rurarata mu gihumbi magana cyenda na karindwi. Niho intangiriro y'icyiciro bita MV Missionnaire Volontaire cyatangiye, ndetse n'iki gitabo cyane ko aricyo batangiye kwigamo gitandukanye n'iki cy'abajiya, ariko byose bikaba iby'abasore. Rero bigenze mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda n'umunani nibwo hatangiye gahunda yo gucengeza mu basore kwiga umurinzi wo mu ruturuturu. Ntumbaze ngo mbese mbere ntibawigaga, ubwo niho bawucengejemo mu basore. Igihumbi magana cyenda n'icyenda nibwo havutse icyiciro cy'abakuze bita abasore bakuze, bava ku myaka 16 kugeza ku myaka 35, aho bita lezeni cyangwa se seniors mu Cyongereza. N'ingimbi, iki ngimbi bacita kade, iki cyaje guhindurwa izina bita les exploiteurs, abavumbuzi, mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na 76. Igihumbi kimwe na magana cyenda na 15 uwaje gushyiraho insoresore n'uwo bita Age Daniel, wabaye na perezida wa Conference Générale, wayiyoboye imyaka 21, kuko Age Daniel ahera mu gihumbi magana cyenda na rimwe akageza mu gihumbi magana cyenda na 22. Uyu waje kuyobora Conference Générale niwe waje gushyiraho umutwe w'insoresore z'abasore, abyiganye mu idini rya Kiliziya Katolike, kuko nabo bari bafite abasikuti n'abasaveri. Ho muzabisanga nk'uwashyizeho umutwe w'ingabo z'idini mu idini rya Katolika yitwa Gregoire wa munani. Babyumvise, uwo niwe waje gushyiraho muzamusoma w'ijana na 48 mu ruhererekane rwa Papa, n'ijana na 73 uwo niwe waje gushyiraho umutwe w'insoresore z'idini abasikuti n'abasaveri twa Gregoire wa munani. Rero uwaje gushyiraho insoresore z'idini abadive, mu badive n'uwo bita Age Daniel. Age Daniel, wenda ku batabizi gatoya, reka tubereke ko n'iri dini ry'abadive naryo rifite uruhererekane rw'abaperezida, kuko muri Ezekiyeli 16:44 havuga ngo nyina n'umukobwa ni ubutarutana, teri per teri fis, inyana ni ya mweru. Aba nabo baje kwigana nyina, nabo bagira uruhererekane rw'abaperezida bararufite nabo. Wenda reka ndubereke gatoya nguru naru se murabona batarufite. Uruhererekane rw'abapapa rw'abaperezida bayoboye Conference Générale, uyu witwa uyu wa nimero ya karindwi witwa Age Daniel, ni waje gushyiraho insoresore no kuzamurwa mu mapeti bita Glade, uhereye ku batwara muco, abafasha, abubatsi, abatwara muco, uri kubyumva, inshuti, abo tubana, abavumbuzi, ababimuzi, abagide n'abashefu gide. Iyo mitwe 11 niho yayizamuye uhere mu 1915 iza kwemezwa. Iyo mitwe 11 ya gisirikari y'idini, iyo mitwe 11 mbere mu 1922 hari imitwe 10 ariyo abanyamuhati, abatwara mucyo bageranwa n'izuba. Abanyamuhati abanyamuhati ni uruyuki, abatwara mucyo ni izuba, abafasha ni ibiganza bibiri bifatanye, abubatsi
ninguni numwiko inshuti yabita le inshuti ami ubwo na bagatanu abo tubana le compagnon bagatandatu abavumbuzi abakarindwi les explorateurs abamunane ababimbuzi les pionniers pionniers abakenda abagenzi les voyageurs abacumi abagide 11 igrade rya nyuma niryo bita chef guide baba ndi mujya wabona bambaye ingofero z'imikara bita bere kagona n'imigozi na za mukongoti n'ibindi byinshi abo niyo bita bakoma aba chef guide cyangwa se master guide mu cyongereza iryo peti ayo mapeti 10 navuze uhereye kubatwara mucyo ku banyamuhati ukageza ku grade rya 10 byitwa abagide iyo mitwe yabonetse mu mwaka w'1922 Ellen White amaze imyaka 7 asinzi ntabwo yigeze yemera kuzamurwa mu ntera ku isoresore ahubwo bazamuye mu ntera no bita Age Daniel uyu nimero ya 7 ntabwo rero amapeti ngo amazina y'aba president wa mbere yitwa John Bingington watowe mu 1863 ageza mu 1865 tubabwire ko ariho conference générale yashizweho baje gutora James White yarabyanze arababwira ngo mutoro ndi mutagiza ngo nibyo naharaniraga ubu niyo baje gutora ariko bari batoye James White ubwa kabiri ni James White bashiraho wayoboye 1865 ageza 1867 yongera kuyobora mu 1869 ageze 1871 yongera kuyobora mu 1874 ageze 1880 uwa gatatu ni GN Andrews wayoboye 1863 ageze 1839 uwa kane ni Georges I. Butler wayoboye mu 1871 ageza mu 1874 yongera kuyobora mu 1880 ageza mu 1888 uyu ngira ngo uyu niwe wanze ubutumwa wagona no bita Jones bazanye ubutumwa uyu niwe waruriho arabwanga ye ubutumwa bwo gutsindishizwa n'umuntu kuwo kwizera bwa wagone na Jones uyu yarariho barabwanga undi wa nimero ya 5 lita OA Oxen mu 1888 ageza mu 1897 owa undi yitwa GI Ilwin wayoboye mu 1897 ageza mu 1901 uyu na niwe Elena White avuye muri Australia uziko yamaze imyaka 9 yagarutse asanga na niwe uriho yagiye mu 1881 agaruka mu 1909 asanga uyu Ellen ari uriho Age Daniel ayobora mu 1901 ageza mu 1922 ari waje gushyiraho umutwe w'abasore no kuzamurwa mu magrade n'amapeti W.A. Spicer ayobora mu 1922 ageza mu 1930 uwa undi yitwa C.H. Watson wayoboye mu 1930 ageze 1936 uyu niwe wari uriho bandika indongozi kanuni za kanisa kuko C.H. Watson niwe wari uriho bandika indongozi ndetse nane wari uriho igrade chef guide rijaho kuko ryagiyeho mu 1930 ara magrade mbabwire ngo ntabwe na White yigeze yimira kuzamurwa mu mapeti ibyubahiro no kubaterera amasaruti n'amalanka bizamurwa ntabwo yigeze abyemera rwose undi nuwitwa GL Miss Ellen wayoboye mu 1936 ageza mu 1950 uwa 11 yitwa W.H. Blanson wayo mu 1950 ageza mu 1954 uwa 12 yitwa Alala Figa 1954 ageza mu 1936 uwa 13 yitwa Robert Pearson 1936 ageza mu 1979 14 yitwa Nia C. Wilson 1979 ageza
igumagana kina mirongo chenda wa chumi na gatanu yitwa Alas S for Camber igumagana kina mirongo chenda ageza kuyamiriza kwa gatatu igumagana kina mirongo chenda n'icyenda wa chumi na gatandatu yitwa Jean Parsen wayoboye tariki ya mbere z'ukwa gatatu igumagana kina mirongo chenda n'icyenda ukageza undi mwa ubu abo bashizeho rero ntabwo baradurundi rutonde ubu hari akandi gata wenda kaba kariyo ngiyo bakongeraho abandi bagiye baha rero nguko uko abayoboye conference generale bagize bate ndikanye gusa icyo twari turiho no kuzamurwa mu mapeti na magrade twari ku ijambo twari ahantu havuga uko ari ya magrade na mapeti yagiyeho igihumagana kene 22 iri ya mitwe y'amajyambere 10 niho yari iriho igihumbi kimwe 1926 nibwo habaye ingando ya mbere imishigo ingando ya mbere ingando nanyo yacanwemo n'umuriro w'ingando bita fedico bajya bacana ku isabato nijoro ubumvise nawe wakumirwa wenda turi buze kugiraho uyu muri ucanwa nijoro ku isabato nimugoroba kuba dive hafi saa 2 mwijoro ubumvise nawe wavuga ngo iri dini ryabaye baburundi igihumbi 1926 niho bawucanye kandi ingando ya mbere ibera imishigo muri Amerika niho yagiyeho igihumbi 1926 ingando ya mbere yarabaye kandi banagira niyo ngando uwo muriro nawe uracanwa igihumbi kimwe 1950 na 60 nibwo batanga icyiciro bita Tison gitangira mu Fransa icyo cyiciro cyaje kwitwa Les Aventuriers ari bo bana bato kuva ku myaka 6 ku myaka 9 kuva ku myaka 6 ku myaka 9 abita abatizo baje kuba aba Les Aventuriers abita abana bato iyo yaje guhindurwa iba Aventuriers igihumbi 1976 niwo icari MV ya MV ya mbere yaje gushirwa mu 1977 yaje guhindurwa ibajia Jeunesse Adventiste mu 1976 yinjizwa mu itorero mu 1977 ifata isabato ya gatatu jia ifata isabato ya kangahe ya gatatu nabwo bitemewe kuko iyo ugiye ugafata isabato y'Imana ukayita jia indi ngo ni doruka indi ngo ni ubutabazi indi ngo ni y'abana indi ngo ni ya mifemu mbese ubwiye Imana izitwiye yose kuyigabanya kuva 28 haranditse ngo wiko kweza umunsi wibi umunsi itandatu ugiruta ntabwo isabato ari y'icyiciro ahubwo isabato niyo uwiteka igihumbi 1928 habaye kongere ya mbere ishemiste mu Budage mu 1930 habaye ingando iyi ngando yabaye muri Amerika niyo yaje gucagurwamo abashefu guide iri zina abashefu guide niryo mujya mwumva ngo ndi ba master guide iri zina master rwose baratubeshye cyane iri zina master risobanurwa ngo ni shobuja cyangwa databuja iyo ugiye mu rwego rw'idini nuko risobanurwa rero waje mu rwego rwa leta byo barabyemerewe ariko mu rwego rw'itoro nta muntu ukwiye kwitwa master ubaho ko ndi master guide ni imana ngaho ibi byo reka mbisome mbese ukwiye kwitwa master ninde aka gatabo iyi bibiliya yitwa King James Version ndasoma muri Matayo ngaho Matayo yitwa ndasoma mu cyongereza Matayo 22 umurongo wa 36 mwumvira ijambo iri zina master cyangwa chef guide master turi buze kureba uwariwe haranditse ngo 22:36 haranditse ngo master which is the great commandment in the law Jesus said unto him, Who shall love the Lord thy God with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy mind? But imagine that, Changa se mwigisha ukomeye. Urugo byumva
itegeko rusha yandi mategeko mu mategeko yose nirihe Yesu aramubwira ngo ukundisha uwiteka umutima wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose kandi ukunde mugenzi wawe kugira ute uyu Yesu bamwise ngo yitwa nde master ni imana mwagirise mbabwiye ko mwisi babyitwa ba masters kuzamuye ariko mu itorero byinjiye mu nta muntu ukwiye kwitwa master iri zina master ni ry'imana ngaho 22 murongo wa 24 haranditse ngo saying master Moses said if a man die having no children his brother shall marry his wife and raise up seed unto his brother brambwiye ngo tubwire databuja ngo Mose yavuze ko umugabo apfuye afite umugore batarabyaranye ngo murumuna we yashingirwa wa mugore we wabyumvise ariko bamwise nde Yesu yitwa nde ni master nta muntu wo ku isi iri zina rya Lajia bajya biyita master n'ibibaho n'iry'Imana yonyine ngaho reka turebe Matayo 22 umurongo wa 7 mu cyongereza ndasoma dereka duhere wa 6 and love the uppermost looms at the feast and the chief sit in the synagogue bakunda imyanya y'abakuru mu birori no kwitwa no kwicara mu masinagogi urugo byumva and greeting in the market no kuramukirizwa amaguriro and to be called many labi no kwitwa amazina nde rabbi but be not you called labi hakagira umuntu umwe mwita labi for one is your master e 23 urugo 8 ne wangeze oh but be not you called labi for one is your master databuja wanyu ninde even Christ ninde ubwo murukumva masterine none n'umujiya abashize cha branka ngango nitwa master guide urabesha ayo mazina y'ibyubahiro nawe ngo Yesu agarutse yakubwira ngo ndakagira umuntu wo mwita mukuru kuko umukuru wanyu ari iki habwo mwasomye muri Mariko 10:18 ahavuga ngo yaramubwiye umusore umutunzi wo mwigisha mwiza ngo nkore nk'inkwe zaragubuga ingoraho ariko ngo ngo abanza kumugorora ngo ntukonye kunyita mwiza ngo mwiza numwe ninde ni Imana Yesu yanze kwitwa mwiza none undi yitwa master shobuje akagatao reka some hepo umurongo w'9 and call no man for father your father nimukagira umuntu umwe isimita data upon the if mwis for one is your father data wanyu umwe which is in the even room is when you mukwiye kwitwa kwita data neither be you call the masters nakagira abantu mwita basobuja ba data uja for one is your master umwigishwa wanyu canga se sobuja wanyu ninde even Christ niwe Yesu Kristo iri zina master mwumvise ko mu rwego rw'itoro nta muntu ukwiye kwirita iri zina master ahubwo master ni ryiki ni ry'Imana ni rya Yesu aka gatabo reka nsomemo gato aka gatabo kitwa ibihamya ni umuzingo wa 7 page 44 ngaho ibihamya umuzingo wa 7 page 44 ni ikingereza haranditse ngo each morning consecrate yourselves and your children to God for that day make no calculation for months or years days are not yours one brief day is given you as if it were your raster only if work during its hours for the master ngaho mumvira ijambo mu gitondo cyose muje mwiyegurira imana hamwe n'abana banyu muri uwo munsi mwe kwibarira amezi n'imyaka ibyo si ibyanyu mwahawe umunsi umwe mugufi gusa muhabwa nk'ariwo w'iherezo ryanyu ku isi amasaha yawo muyakorere mushobuja master inde ubwo iryo zina narivuyeho
ngaho reka tuje no mu gifaransa iki gitabo iki gitabo reka tuje no mu gifaransa tuvugije izina bita chef guide mbese chef guide hari umuntu wakwe kwitwa chef iki gitabo kitwa ibihamya byitoro muzingo wa gatatu page 525 chef ngaho reka turebe chef 525 ibihamya byitoro muzingo wa gatatu kugeza 526 haranditsemo ajeta un coup d'œil sur notre passe tere akajisho kubyashize après avoir fait chaque pas en avant avec notre mouvement kwakomeje gutera intambwe tujya mbere je puis me crier ndatanga le soir du muhimbaza imana lorsque je vois ce que le seigneur a opéré à notre faveur ndebyukunuiteka icyuiteka yadukoreye je suis rempli d'admiration naratangaye et de confiance à notre chef Jésus-Christ shiri byiringiro byacu mu mwami wacu Yesu Kristo chef ko habwo mu byumvise nabazi igifaransa je suis rempli d'admiration et de confiance n'ibyiringiro et à notre chef shiri byiringiro byanje murinde chef wanje ari wende none abashango nitwa chef guide habwo bigomba kuba ko umuntu yitwa chef guide chef nima ni Yesu kandi master ninde Yesu cyatukivuye ngaho imvo nimvano yayo mazina aho agenda akomoka mu 1931 ingando yabereye mu Bwongereza zarakomeje no mu Busuwisi mu 1969 nibwo habaye inama ya mbere yabereye iziriki mu Suwisi aho Rwanda rwari ruhagarariwe naho mu 1984 nibwo habaye ingando ya mbere muri Afrika ibera muri Kenya I Nairobi y'abajiya aha nani uzasanga aho abajiya cyane baba niwe icyiciro gikomeye muri Kenya cy'abajiya aho ubona habere ibikorwa bikomeye cyane ni Kenya none habere ibindi bikorwa cyane nko mu Rwanda cyane uzasanga za karura kibuye urumva za aha hantu hatandukanye mu guna ahantu hose habere ibikorwa byabo n'ingando zikomeye n'abasura b'abazungu naho usanga bibere rero izi ngando nguko uko abajiya bahagurutse nguko uko icyo cyiciro cyaje guhindurwa amagrade mwumvise yarashizweho Ellen White ayemere yarari mwumvise izina chef guide ryarashizweho Ellen White ariho mu 1930 so yarashizweho kandi Ellen White yasinziye mu 1915 tariki 16 z'ukwa karindwi nyuma ya ibyo bagiye bongeraho n'uducuricuri n'utunyoma Imana itemere ibyo Imana iri yanditse itorero byari ibyo kugira icyongeraho ni ikinyoma imigani 30 murongo wa 5 wa 6 haranditse ngo ijambo ry'Imana ryose riragiragezwa niyo ngabikingira abayumbyeho ukagira icyongera ku magambo yayo kugira ngo itagucyaha ugasanga uri umunyabinyoma kumbe rero umunyabinyoma nugira icyongera ku magambo y'Imana babyumvise rero icyo cyo ngira ngo ndakirangije imvo n'imvano ya MV najia uko byaje guhindurwa nuko amagrade yaje kuba rero iki gitabo kitwa iki gitabo ndasoma amagambo muri kitwa Mouvement Adventiste nkomoko n'amajyambere by'itorero ry'Adventiste muzasoma page 98 kugeza 104 aba bavuze ngo amashyirahamwe ya gikristo y'abasore yashinzwe mu 1884 mu madini yaguye muri ibyo bihe 1893 aje Daniel waje no kuba perezida w'inteko nkuru y'Abadiventiste yashyizeho ishyirahamwe ry'abasore n'andi mashyirahamwe y'abasore akomeza kuvura 1991 inteko nkuru y'Abadiventiste ibyitaho cyane maze yemeza ku mugaragaro ishyirwaho ry'amashyirahamwe y'abasore 1991 icyiciro cy'ishuri ryo kwisabato mu nteko nkuru y'Abadiventiste gisabwa kwita ku nyungu z'urubyiruko 1994 Amerika ya ruguru Amerika du Nord yari ifite amashyirahamwe y'abasore 130 agizwe n'abasore 282. Mu 1997 Conference Générale iteranye I Grand mu Busuwisi yashyizeho icyiciro cy'urubyiruko mu nteko nkuru ubwo nibwo batangiye kubyita MV
hanashirwa munsi urubyiruko buri mwaka biza guhindurwayo wa icyumweru cy'urubyiruko buri mwaka 1999 inteko muri ishiraho ry'abagucura 1915 bazamurwa mu ntera amagrade arazamurwa n'amapeti rero noneho ku ya 31 z'ukwa 12 1947 hari hamashirahamwe y'abasore b'abadivantite 108,773 yaragizwe n'abayoboke 210,327 rero dukomeza kuri iki cyiciro cyajiya nibyongerwamo turibuze kubibabwira gatoya kugira ngo buri muntu wese amenye imboni mvano n'icyatumye twese duhaguruka ikindi twababwira nuko uzasanga muri aba basore bitwa bajiya harimo ibyiciro bikurikira harimo abo bita les aventuriers ubwo ni abana bato kuva ku myaka 6 kugeza ku myaka 9 abo bafite furari yabo y'uruziga irimo mpande enye noneho uruhande rwa mbere ni uruyuki bigeranye ngo ni abanyamuhata kabiri agande ka kabiri harimo izuba na abatwara mucyo Rio du Soleil gatatu na abafasha le meuture bigaze birifatanye kane uzasanga bitwa abubatsi inguni n'umwiko ari iyo ni furari uzabona uyambaye wese aba ari umwana ufite imyaka 6 ku myaka 9 hari indi furari ya kabiri yambarwa n'abasore kuva ku myaka 10 kugeza ku myaka 15 abita les explorateurs ingimbi iyo ni furari yambarwa nabo irimo mpande 3 irimo n'inkota ujya muzibona irimo n'inkota wenda muzayibona cyane ko zimwe tuba tuzifite dore ngiyi hano abita les explorateurs ibi muzajya mukuri iyi ni les explorateurs aho muzajya mubona harimo n'inkota noneho ubwo rero iyo bajya kwigisha bigisha ngo je yigisha iby'umwuka ngo naka karongo gatambitse kari hejuru ngo iby'umwuka ngo naka karekare iby'umubiri ngo naka kamanuye iby'ubwenge ngo naka se murumva ibyo binatari ibinyoma kandi uwanda iyi furari y'umuhondo ibara ry'umuhondo ririmo ngo ni uw'igiciro cyinshi imbere y'Imana si ubwo utayambaye we ntabwo ari uw'igiciro cyinshi rero akaba ari ibinyoma ntaho byanditse ko izi furari abantu bazambara ahubwo tugomba kwambara Kirisito akatubera umuyobozi uko ibindi bitambaro bigenda bigakorwa n'abantu ariko Imana tugomba kwambara turi buze kukigeraho iyi furari mu by'ukuri ni kuva iyi niyo bita ingimbi hakaza ikindi cyiciro cyo kuva ku myaka 16 kuza ku myaka 35 iyo bita lesine cyangwa seniors abasore bakuze bambara furari y'uruziga irimo umusaraba irimo imirongo miganda n'imirongo mbariro agindise ubwo bivuze ngo umuje agomba kuva ku rugo rumwe ajya ku rundi ya mirongo mbariro waturutse hasi yaza imirongo miganda rero ngo nuyaturuka iburengerazuba akageza ngo arangije isi se murumva atari ibinyoma harimo n'abamarayika batatu ngo bavuza ngo ubuto bavuze imana rero mu by'ukuri ntabwo kubwiriza ubutumwa biri muri fura ahubwo biri mu ngiro no gushyira mu bikorwa ikindi uzasanga furari ya kane n'abita abavolontaire ni furari yambarwa n'abasore bakuze abasaza bo bita levolontaire va ku myaka 36 ku myaka 100 yanditsemo amagambo ita ngo the making the difference ngo bakora ibitandukanye n'ibyo abasore bari kwinjira muri shi kuko niyo abana batanzemo niyo mpamvu iryo jambo ryanditswemo ngo the making the difference ngo iyo niyo furari y'ubwo niba yambaye ubwo ibitandukanye n'ibyo hakagira indi furari ya nyuma yambarwa n'abashefu gidaba general bakomeye cyane bakamanda bakomeye abo bambara imyenda y'icyatsi bele noire kagoni imigozi hano ku ntugu furari
irimo impande munane ikinyampande munane kirimo inyenyere sheshatu zimurikira mu ibara ry'umukara ubwo kiriya kinyampande ngo munane kirasobanura ngo uyo mujiya ngo yageze ahantu batandukanye ngo azi n'ubumenyi bugize buto ngo nta kantu ngo wamwiga udusimba utwatsi yamba mbega utuntu twose ngo ubwo ariko wamujyana muri ibiri ugasanga ni kure kuri ntabyo azi rero icyaba ari ikinyoma cyane ngo iziriya nyenyeri esheshatu zimurikira mu mukara ngo bagomba kuba batwara mu cyo ngo bakamurikira isi y'umwijima si ubwo nibyo ngaho iyo ni furari ya nyuma yambarwa n'abashefu gize kandi iyo bayambara ubwo iririya bara ry'umuhondo baba bavuze ngo turabe igiciro cyinshi imbere y'imana ese nindi utari uw'igiciro cyinshi imbere y'imana maze bakwambara furari rero ukumva nawe babaye abantu ari kugenda ngo yagize ati mbabwire ko ngaho rengera ubuzima umuzingo wa kabiri hagira uyimba rengera ubuzima umuzingo wa kabiri paje 89 amagambo soma munzanire tuyisome ntabwo abantu kugira ngo tumenyekane ari uko tuzambara furari nta nubwo ari ingofero ntabwo nari na uniform nta nubwo ari na epaulette ahubwo icyo bazatumenyeraho reka tugisome paje 89 iki gitabo cyitwa rengera ubuzima umuzingo wa kabiri paje 89 haranditse ngo imico yacu niyo yerekana uko dushobora kugira icyo twemeza abandi kugira ngo twemeze abandi iby'ubuntu bwa Kristo tugomba kubanza kumenya icyo bwamara imibereho yacu ubutumwa bwo gukiza twamamaza bugomba kubanza kudukiza twebwe ubwacu niba tugomba kurohora umunyabyaha mu buvumo utembana tugomba kubanza guhagarara ku rutare rutanyeganyega ari rwo Yesu Kristo ikimenyetso cy'ubukirisito si ikimenyetso bambara inyuma nk'umusaraba cyangwa ikamba cyangwa iki ahubwo ni imico yahindutse ni imico yagize ite ngaho Matayo 5 niba bazatumenyera ku mafurani ya za epaulette na karasisi na muguswa n'ibindi ngaho Matayo ibyo bazatumenyeraho n'ibindi Matayo igice cya 5 ntabwo ari furari Matayo 5:16 haranditse ngo 5:16 haranditse ngo abari ku mucyo wanyu ubonekera imbere y'abantu kugira ngo babone imirimo yanyu myiza bahere ko bahimbaze so mu ijuru bagire bate nibabone iki nibabone furari nibabone polete ingofero akarasisi ibyo ni ikinyoma ahubwo ntibabona imirimo yanyu igize ite ubwo se abo muri Antiyokiya ibyakozwe 11:25 muzasoma ngo izina ba Kristo ngo bwabaryingwa intumwa baryiswe bwa mbere muri Antiyokiya babona ngo ibikorwa byabo bakora ngo bisa n'uwagiye mu ijoro wende none iryo zina baryita ngo muri abandi barababwiye ngo none ngo kwitwa ba Kristo tubonye furari tubonye polete oya ngaho urwa mbere rwa Petero 2 12:12 mugira ingeso nziza hagati y'abapagani kugira ngo nubwo babasebya nk'abakora nabi nibabone imirimo yanyu myiza izabatere guhimbaza Imana ku munsi wo kugendererwamo ku munsi w'iki none murumva ari imyambaro bazatureberaho ari akarasisi ari ugukoma mu mashyi ari amasene aka gatabo mfite hano kitwa ubugingo bwejejwe ninde ugafite aha ubugingo bwejejwe paje 16 ngaho encore ce paje 16 baranditse ngo kwiyoroshya ni umurimbo w'imbere w'Imana ibara nk'igiciro gikomeye w'Imana igira iti intumwa ivuga ko iki kintu kiri hejuru kikagira agaciro kuruta izabo ibuye ry'agaciro cyangwa umwambaro uhenze
ngo birusha ngo intumwe ivuga ko ikintu kiri hejuru kikagira agaciro kuruta izabo ibuye rya gaciro cyangwa umwambaro uhenze mu gihe umurimbo w'inyuma uboneza gusa umubiri upfa umurimbo wo kugwa neza uboneza umutima ukanahuza umuntu ugira iherezo n'Imana itagira iherezo uyu niyo murimbo ab'Imana bahitamo no kwambara kwambara biremewe ntabwo tubyanze ariko wikwambara uniform igaragaza ko ari ikiciro gikomeye n'amazina yanyu kayiha none ukagaragaza ko hari wahindu uwo munsi wahindutse ikintu kandi biravuze ngo umuntu niyibwira ko ari ikintu kandi ari ntacyo ari cyo abayibije abayishutse abagize ate icyo cyo reka tukiveho ikindi muzasanga kuri uniformo zabo wenda reka dusome iki gitabo tuvuge kuri uniformo zabo zihenze zimwe zigura hafi 130,000 zijyanwa nabwo mu isabato ku isabato ya gatatu gusa epa irida jacket ni panaro n'inkweto na furari n'ingofero byonyine biri gukarakaba mu 130,000 kandi ubwo ntiwabijyana ntiwabizindukana kiwaje kubisuraga ishuti ubwo nibyo kurije ubwo ibyo bimaze iki ubwo gusesagura Yesu navuze ngo mugire umwete wo kubana n'ibyoroheje nibigize bi none umuntu akiharika akagira atakagurisha utwe twose ngo ari kugura uniform ngo yabajuye mu rugo bakaburara uniform ngo mwangura uniform ngo bayidutume ngo nshaka kuba shefu gi imaze iki shefu gi de ni Yesu iki gitabo cyabo cyitwa cy'abashefu gi iki ni cya shefu gi de ku ipaji ya 43 ngaho namwe mwiyumvire paje 43 haranditse ngo impuzankano uniforme yatoranijwe kugira ngo uyambaye abashe kumenyekana bitagoranye ndetse bitera ishema uyambaye kubwicicira aba yahisemo kuba magikunze ngo biterekira iki ni igitabo cyabo ndasubiramo ni page 43 gitabo cy'abashefu gide impuzankano uniforme yatoranijwe kugira ngo uyambaye abashe kumenyekana bitagoranye bitagize bite niyo mpamvu ujye ubabona urana umuryango nabaje ugahita umenya abare ngo ndetse ngo bitere ishema ngo bigire bite uyambaye kubw'icicira aba yarisemo kubamo agikunze wagize ate ariko ngaho identity card cyangwa se adresi y'umuntu w'Imana ahantu tuzayisanga ni muri Yohani 13:34-35 ntabwo ari imyambaro uniform carte d'identité imico y'umwana w'Imana ni iyihe Yohani 13 ntabwo ari uniform 13:34 3-35 ndabaha itegeko rishya ngo mukundane nk'uko nabakunze ibyo nibyo bose bazabamenyera ko muri abigishwa banjye nimukundana nimwambara uniform none ko bavuze ngo nibyo bazatumenyeraho urumva icyo atari ikinyoma banacyandikana naho batanga reference cyangwa umwuka w'abantu zikigira gite abo ni ibihimbano théorie traditions humaines bakaza ngo mwakira abajya ngo mubirye kandi mubyumvirize ibyo rero nk'abagorozi turabyanze niyo mpamvu hagomba kubaho ubugorozi ngaho ibi byo ntaho wabisanga uniformo zabo zirahenze kandi ntaho zisomwa ikindi reka tugere ku mashyi mbese amashyi bajya bakora ngaho karabanko finyorita cyaca oji atansiyo ngo ame komanuma Attention, j'ai toujours prêt, toujours joyeux, toujours au service de Dieu, au service du pays. Voilà, campagne n'est pas définie. Il y a aussi le gars au bagage. Comment est-ce que l'on va t'analyser? Il y a un d'arrivée qui nous dit, j'ai dit, Amina, nous devons faire des soirées, soirées d'âge. Oh, voilà, c'est nous sommes au bagage. Il y a aussi au service de Dieu, au service du pays, nous devons faire des soirées, nous devons faire des soirées.
mwabyumvise inkunda rubyino bitaswadiza zikagenda ngo amina ngo amina kwabaseba kuzi byari byo irasiroga abantu banayikurikiza batazi byari kandi muri Yohani 18:36 haranditse ngo ubwami bwanjye si ubwami bw'isi ko yanditse none baravuga ngo o service de Dieu service kandi ubwo ngo bahagarariye ubwo tugomba kububamo ariko ntabwo ugomba gukorera ibintu bibiri uri umuntu w'Imana babyumvise ibi rero byo gukoma mu mashyi nga karabak finyorita ngo twese turishe ngo ja ibyo ni ibinyoma ntaho bisomwa gukoma mu mashyi byonyine ina iki gitabo cyamagana gukoma mu mashyi kalabanka ubundi bigenda sana ngo twese turishimye kalabanko finyorita ni ibintu byo kwerekana ngo twese tugize dute turishimye rero iki gitabo mbese amashyi mu bajiya yaba yemewe nibunezerewe koma mu mashyi n'abayobozi babo bakomeye ugasanga bari gukoma yewe nibunezerewe cinya kageri ntaho byanditse bibiliya ya umwuka w'abahanuzi wamagana gukoma mu mashyi ngaho mu gitabo cyitwa Jésus-Christ wifuzwe byose 245 amashyi kuyakoma mu itorero ry'Imana ni ukugwa ni ikimenyetso kigaragaza kugwa 245 ni iki gitabo turagendera muri iki gitabo cyitwa wifuzwe byose 245 haranditse ngo ikigwa cyitwa Capernaum na amagambo yanyuma haranditse ngo ubwaha turajanana na akarasisi nako karaha haranditse ngo la vie de Jésus était tout l'opposé de cela ubuzima bwa Yesu bwari bunyuranye nibyo chez lui aucune dispute brillante kuri we nta maka z'amahane cyangwa impaka mu magambo okine palade dale kirte nta karasisi kabagaho Yesu asengeraga twongere twumvikana nta karasisi mu gusa bagopa hosha kuri iyo jya ukamizi icyo iyo komandimenti gukomanda nk'igisirikari waba warabyinjije mu itoro nk'ano ninde wabigutegetse subiremo neza iyo bavuga ngo muguso mugupa hosha kuri ya geokamisi shoto geuka shoto kuri ya bakagenda ubwo bavuze ngo shoto ni ukugira umoso mugupa ne ni ukugira akaguru mugusa ni ukazana shoto kuri ya geuka iya kanyima ugira ngo ni igisirikari neza kandi abantu bagira ngo namwe mujya mu byumba ibyo bintu ntabwo byemewe mu ituro ry'Imana kwa karasisi kakorerwa mu ituro ry'Imana kakanimwa ntaho byasomwe haranditse ngo okine palade dale kirte nta karasisi kabagaho Yesu yasengeraga lien te fait pour gagner les applaudissements ntacyo Yesu yakoraga kugira ngo bamukomere mu mashyi ntacyo Yesu yakoraga kugira ngo bagire bato hepfo lien te fait pour gagner les applaudissements christ le christ était caché en dieu christ yarashwe mu mana et bien se manifester dans le caractère de son fils kandi imana yigaragarizaga mico y'umwana wayo ngaho muzasome yesu 42 haranditse ngo ntazatongana ngo ntazumvikanishwe ijwi rye mu nzira azaza yiyoroheje azaza giza ubwo yajana n'abantu b'ibihwahwa bagapfa basha kuri yo cyangwa ibintu n'ibiki wenda iri su kubasetsa ahubwo biteye n'isoni mu itorero ry'Imana kubona ibi byarinjiye n'abayobozi bakemera ko bibaho abayobozi nabo bakemera ko bibaho muzasanga ko icyari ikinyoma ikinjiye mu itorero bakibwira ngo bari gukorera Imana ariko ni umwambaro wa Satani uba witeye mwabyumvise neza rero
nanone reka turebe muwifuzwe byose wenda abafite ikinyarwanda nabo tubahe page ko gukoma mu mashiri temewe ngaho 2007 ni ikinyarwanda ubwo ngubwo ngaho niho muzabisoma 2007 ni ikinyarwanda haranditse ngo imibero Yesu rayinyuranye n'ibyo kure nta makazamane nta kwibonekeza amasengesho nta cyakoraga kugira ngo bamukomere mu mashyi ngaho 2075 ni iki gitabo uwifuzwe byose mbese gukoma mashyi biremewe 2075 uwifuzwe ibihe byose ni ikinyarwanda ikigwa nirarika 2075 haranditse ngo amahoro asesuye niyo yabaye mu mutima wa Kristo kandi yahoraga asabana n'Imana nta na rimwe Yesu yigeze atwarwa no gukomerwa mu mashyi cyangwa ngo acibwe intege n'uko acyashwe cyangwa ngo abazwe n'uko amutengushe yagumanaga ubutwari bwose igihe yabaga ari mu bamurwanya kabone n'ubwo yagirirwa nabi abenshi mu bitabigishwa be bakunda kugira imitima ihagaze nta kindi kibitera nuko badatinyuka kwegura Imana burundu ntabwo bashaka kugengwa nayo batinya ingaruka zo kwitanga kumeze gutyo nta kwitanga uko nta kwitanga kwayeho n'amahoro ntazaboneka ariko ngo nta na rimwe Yesu yigeze atwarwa no gukomerwa yo ni paragraphe ya gatatu ni ikinyarwanda rero murumva mbese gukoma amashyi biremewe tubaze Bibiliya niba yemera gukoma amashyi ngaho mbese Bibiliya waba utwemera gukoma amashyi reka tukubaze Bibiliya kuri mukuru tukubaze ko waba wemera gukoma mu mashyi Ezekiel 25 Ezekiel 25 umurongo wa gatandatu turageza 7 umwami w'iteka aravuga ngo kuko wakomye mu mashyi ukiyerekana umuhamirizo kandi ukishimira hejuru y'igihugu cya Isirayeli ukakigayisha umutima wawe wose nuko dore nkuramburiye ukuboko kwanjye kandi ngiye kugutanga umunyago w'amahanga kandi nzaguca mu moko ngutsembe mu bihugu kubera iki ngutsembe mu bihugu nkurimbure maze umenye yuko ndi Uwiteka nta nubwo nari Ezekiel ubivuze ahubwo ninde kuko wakomye nta gukoma amashyi kwemewe mu ituro ry'Imana icyo ni ikinyoma kandi kigomba kurwanwa kikagororwa batacyumva no bikakomeza kwitwa Babiloni rero ibyo byo gukomerwa amashyi icyo tukivuyeho gukoma amashyi naho byemewe reka kukarasisi wenda reka mbabwire akarasisi kabo kamwe reka ndagasoma muri iki gitabo ukarasisi kabo mvuga gato bajya bakora ndasoma kiki Fransa defile kiki Fransa yabo ya karasisi avant tout esprit attention marquez pas gauche à droite ubwo bari kubikora rero attention premier mouvement tuba tubifite nabyo ubwarasisi bwaba bafite akarasisi ka ni bwinshi buratandukanye akarasisi ka gifaransa israele attention maliqué double pas attention deuxième mouvement attention écart de tour à gauche attention écart de tour à droite attention demi tour à gauche attention demi tour à droite avancer attention on ne réchappe abagenda batyo no abatambaye chapeau bagenda attention nerf froid bega ni igisirikare mwe mutanazi ariko kitoze ibyo kizakora mutazi munahabwo mubizi mujya mwigendera gusa ariko muzayibona ibyo bazakora attention les frères attention heart in deux ubwo ibi nakarasisi kakandi ko kamugusa wa mugo pande ushakoregye kamisa ta kushotonagiye ukakuriya biriya nabyo ni nakarasisi gakomandwa kandi ni insoresore zigishwe igisirikare mwabyumvise neza ibi mbivuga nk'uwabibayemo kuko nanjye nabikozemo ariko maze kumenya ukuri nabivuyemo nanjye nemera kurwanira ukuri ngo nzagire ejo ryiza izina ry'Imana yacu rabicyubahiro rero ikindi
ibi byakarasisi muzabisoma muri iki gitabo kitwa iki gitabo kitwa wifuzwa ibihe byose ni igifaransa akakarasisi mwabonye ko kanditswe 245 muri iki gitabo Jésus-Christ ahandi kamaganwa ijana na 293 reka ndebe kwari 293 ni igifaransa aranditse ngo Les foules, et tu vois, tu comme le seulement c'est le montagne. Et tu vois, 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 tu On a été venu à penser que le bonheur consistait dans la possession des biens de ce monde, que la célébrité et les honneurs humains étaient dignes d'être recherchés, être appelés à vie, être loué pour sa sagesse et sa pureté, faire les parades de ses vertus en public, était croyé tout le bonheur se plaindre. Mais Jésus déclarait en présence de cette foule, il pensait que de telles personnes ne devaient pas s'attendre à lier d'autres qu'à ses gueux et ses honneurs terrestres. Il y parlait avec un silence et ses paroles entraînaient la conviction. Ngahonamwe mwiyumvirukuno handitse. Baranditse ngo. Iyo neko nini yarumiwe yumvise ibyo bintu bihabanye n'amategeko ndetse n'icyitegererezo cy'abafarisayo abantu bajyaga bibwira ko umunezero uzanwa no kugira ubutunzi bw'isi ko ukumenyekana n'ibyubahiro by'abantu byari ngombwa kubiharanira byari ngombwa kugira ute bibwiraga ko kwitwa umwigisha kwitwa iki gushimwa ko umuntu afite ubuhanga kandi atunganye no gukorera karasisi mu ruhame no gukorera iki faire parade de ses vertus en public iko banditse ngo no gukorera karasisi he ari umunezero w'ikirenga ariko Yesu avugira imbere iyo nteko nini kandi ko abantu bameze batyo nta kindi bategereje uretse izo nyungu n'ibyubahiro byo mu isi gusa ni page Oui, il faut que Dieu se yugo. Avugira imbere yo neko nini kandi ko abantu bameze batyo nta kindi bategereje uretse izo nyungu n'ibyuhero byo mu isi gusa. Yabivugana gutware ku buryo amagambo ye yahitaga bemeza. Yahitaga agira ati gukora karasisi mu ruhame ubwo ngo tugiye kugakora iyo bagiye gutangira icyiciro cyaje ntaho byanditse. Imana ubwayo ntabwo yemera ko karasisi ikarwanya byihuse ko nta karasisi rero sinada navuze ku cyo bitwaza n'isomo bitwaza Ezekiyeli uru n'urwitwazo rw'isomo bitwaza Ezekiyeli gice cya mbere umurongo wa mbere kugeza 26 ngo Imana ngo yerekanye karasisi ngo ibizima bigenda kuri gahonda ngo ubwo turabajiyo muzasema ico gice ngo ibizima ngo bigenda hehe ngo natwe ndiko abaje tugira dute koko namwe ibyo nga abazi gusoma muzasome ico kigwa cya Ezekiel igice cya mbere umurongo wa mbere kugeza 26 kirizima gisobanurwa muri témoignage volume 2 page 479 ntabwo ari abaje basobanurwa bari gukora karasisi ahubwo niyerekwe Ezekiyeli yabonye ubwiza bw'imana mbere y'uko aje kubura Isirayeli abanza kurebera icyubahiro cy'imana uriya murabyo wanyuragamo umurabyo ugiranya kwihuta kwivuga butumwa ku isi uri kubyumva uko inziga zahuraga abantu bakamaza ubutumwa bwiza bahuza imirongo ntabwo rero akarasisi k'abajiya n'inkoni na mukongo ese ko byari bifite amaso hose abaja bakaba bakebuka ngo mugusuwa bakagira utarebye ubwo yaja mugupande ubwo se ni ibizima ibizima ntibihindu kandi hose biba bigira bite ubwo nene niyo umbwira kuri umuja uranyereka n'inkoni bitwaje n'inkota baba bafite kandi abaja barazigira
iyo uja kubesha ngo zikere yeretswa abajana karasisi ntabwo ari byo yeretswe ibyo ni cyubaro cy'Imana vision d'Ezekiel muzabisoma mu muzingo wa kabiri page 1799 ntabwo yeretswe cyubaro cy'Imana mbere yuko aje kubwiriza abayisire kubabwira amagambo Imana yari yabatekereje ntabwo ari abaje yeretswe kiriya ni ikinyoma bitwaza ngo akarasisi kandi ubwo barakibacengeje iyo ugiye hose usanga ngo ungu akarasisi mugakora Ezekiel gice cyabwe ntazi bivugwamo ntazi byari byo ngo nabaje yabagira bate icyo ni ikinyoma nicyo bita hypnotisme kunyaga abantu ubwenge Petero urwa mbere rwa Petero rimwe 19 yaranditse ngo kugeza 21 yaravuze ngo nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe rusha gukomera kandi muzaba mugikoze neza ni muryitaho kuko rimeze nk'itabaza rimuri kiracu z'umwijima rigakesha ijoro rikageza w'inyenyeri yo mu ruturutu izabandura mu mitima yanyu ngo ariko mubanze kumenya ko ari na buhanuzi bwo mu byanditswe byera ubasha bwaza n'ubushake bw'umuntu kandi ubasha gusobanurwa uko umuntu wese agira ate rero nujya gusobanura Ezekiel ngo nabaji oya uzaza n'igihamya kibyerekana ko ari we yeretswe ariko twe tuguha ibihamya ko ye ari icyubahiro cy'Imana yeretswe ntabwo ari abajiya yeretswe rero icyo akaba ari ikinyoma nkuyemo bajya bitwaza wakarasisi kari muri Ezekiel ikindi twavuga ngaho tuvuye ku nakarasisi tujya ku masene amasene bajya bakora bakambara ibintu bakisiga ibintu ngo ndi satani akaja mu rusengero akayobya abantu aba abenshi banaje babyumukiramo bona makorari imwe imwe yaturuka gasinzi korari imwe igenda maze ikisiga ibindi kwa mombe amombe bakaza bagature wa muntu kandi ari muzima abandona kubera imitima yari kajijwa bakagira ngo yagaye kirema koko iyi faranga byose ama telefone yose kikwitra uriya ni umukino wa satani ari amafaranga aboneka kuriya n'ubujura n'ubusambo abantu bajya bagira ngo ni ikiremada natwe yageze iwacu tugira ngo nicyo abantu bamuha amafaranga arangije yikubitira anagira ate none se abakina nabo yaje wabyumvise rero mu by'ukuri izi sene zijya zikorwa muri jia no mu kindi cyiciro cyari cyo cyose mu itorero zaba zemewe ngaho izi sene intambara ikomeye ni igifaransa sene zaba zemewe ngaho tragedie de siècle 1615 intambara y'igifaransa 1615 sene ikigwa cyitwa ngo le visé de la papauté imigambi y'ubupapa ndasoma bisubimwe haranditse ngo la religion du Christ n'a pas besoin d'état de mise à scène pour la recommander itora idini ya Kirisito nikeneye abayikina muri sene kugira ngo ikunde yemerwe idini nikeneye abayikina muri za sene kugira ngo ikunde girite ikunde yemerwe wenda ikindi izi za sene mu gitabo mu magambo nakuye hano nakuye mu gitabo cyitwa Ministère Evangélique page 374 haranditse ngo abandi babwiriza bakora ifuti rikomeye ryo kwibwira ko insinzi ishobora kuboneka ari uko birundanirije inteko nini z'abantu ziyambaza urusaku nuko bakabwiriza ukuri k'ubutumwa bwiza mu bisa n'ikinamico sene na teatre ariko ibyo ni ugukoresha umuriro uhumanye aho gukoresha umuriro wera wo ku gicaniro imana niyeshwa icyubahiro n'imikorere ngiyo ya za sene na za teatre bajya bakora aha ni Ministère Evangélique umurimo w'ubwiriza butumwa 374 sene na za teatre biramagana ahandi
senera za teatre zamaganwa ni mu gitabo kitwa nurwibutso n'integuza naho nayanditse baranditse ngo ni review and hilarity go kwa 21 November z'ukwa 11 1878 haranditse ngo na conseil economy inama kubusonga page 213 haranditse ngo urupfu rwambaye umwenda usa n'uwo mwijuru urupfu rwambaye umwenda usa n'uwo mwijuru rukwivugira mu nzira z'abasore icyaha gishinze ibirindiro gitatswe kwera kwitoro urwo runyuranyurane rw'imikino yo kwinezeza rwo mu matoro y'iki gihe rwayoboye ibihumbi n'uduhumbagiza mu irimbukiro ibyo birori by'isi bikorwa n'itoro n'uburyo bigaragarizwa mu ikinamico byashenjaguye imico kandi abandi benshi bazakurana ako kaga nyamara bizera basa n'abatiyumvisha iby'ako kaga n'icyitegezo kibi kiba gitanze abasore n'inkumi benshi bajimishije imitima yabo ku bw'ingaruka mbi y'ibyo byitegerezo byonona ibyo byitegerezo bigira bite y'amasene n'iki n'amakinamico mu itorero ry'iki ry'imana kandi aho bitemewe ibyo rero ni ikinyoma cyambaye ubusa tubaze bibiliya mbese tubaje umwuka w'abantu yatubwira ko isabato ya gatatu yabajije yabibaho isabato ya gatatu n'ibirori nyuma ya saa sita ngo niyabajije bakagira n'iya doruka kandi doruka yarapfuye bagatura n'amaturo ya doruka si ubwo baba batandukanye rero abagatulika bambaza mariya ntango nayo yababyariye yesu n'ubwo nabyo ari bibi ubwo ko bagize iya doruka iya rena wayiti bazayigira rya urumva iya paulos iya stefanos ubwo bagiye gutoranya batoranya doruka wenyine ngo nibwoye kugira isabato ntabwo isabato ari iy'umuntu doruka ubwe doruka yagiraga neza mu itorero ry'imana ariko yakoraga imirimo myiza ariko nta sabato yabaga mu itorero ry'intumwa muzakurikira hagira uzayisoma nayisanga azavuga ngo abagorozi turabeshya isabato ya gatatu no kwidagadura kwabo imikino ipfuye amashyengo ibikiba birimo mbese iriya sabato iba yemewe n'imana iba yemeye iba yayemeye ngaho intambara ikomeye 515 intambara ikomeye 515 haranditse ngo ni ikigwa kigwa cya 27 haranditse ngo si le seigneur entre aujourd'hui dans les églises et il voyait les festes et les trafics qui s'y organisaient au nom de la religion ne chassèrent-ils pas ces profanateurs comme il a banni autrefois les changeurs du temple ngo umwami wacu aramutse yinjiye mu nsengero mu madini ya kinoge mu nsengero z'uyu munsi akabona miliyoni ibiki attention me comment va je te joue prêt toujours je te joue au service de Dieu au service à la campagne pas de fierté ah ok malavaji ibi bintu akabisangamo amasena akayasangamo amakina mica akagira ate ngo ndi yakwirukana abantu bakoramo ibyo bizira nkuko yabirukanye mu rusengero rwashize nkuko yabirukanye babandi bacururizaga makabirukane ngo muruvemo kuko iyi nzu ari inzu yanyu ya data niyo gusengerwamo n'amahanga none ibirori byose sibikorerwa muri jiya ngo reka mbaciye akagani ngo akagani ngwisake ngo n'inkoko ngo byaraganiye ngo uzasura ryari birabibwira ngo nzagusura ku cumwe ngo ariko ntiyaza ngo mbeze data ngo ntiyayibeshe ngo jatayo ibyo ni ibiki ibi by'amashyengo mu itorero ry'imana le fable inyandiko z'ibanze 125 125 amashyengo n'imigani ipfuye haranditse ngo 124 125 twaba turi mu kaga ko kwikurira umujinya w'imana iyo tugiye gutega amatwi ibinyoma tudategetswe kujyayo
nawe ntutegetswe kujya muri amatera navugirwamo ibinyoma ntacyo urakora wicaye gusa abamarika ntibakurinda wabyumvise neza iyo ugiye kumva ngo reka numve ukavayo ntacyo uvuze imana izabikubaza haranditse ngo kuko nibitatwoheje muri aya materano aha amafuti yigishanwa imbaraga y'ubushake ntizaturinda izagira iti ngo uzaze kumbera umushyitsi ngo nanjye nzakuguza ngo simwaje kuguzanya ngo uzaze ngo nishabata nacu uraja kuvugayo ngo abamarika ntibajye bakurinda hepfo abamarika be berekeraho barekeraho kuturinda tukaba umuyigo w'umwanzi mu mwijima tugacibwa intege n'imbaraga ze n'izamarika bibabi umucyo tugose wanduzwa n'umwijima neretswe ko ntagiye dufite cyo gutegera amatwi imigani y'ibinyoma imigani y'iki ibitekerezo byacu ntibikwiriye kuyobya muri ubwo buryo ahubwo bikwiriye kwita ku kuri kw'iki gihe ukuri kw'iki dukwiriye kongera gushaka ubwenge kugira ngo turusheho kugera ku bumenyi mu byerekeranye n'uko duhagaze kandi dufite kwiyoroshya dutanga impamvu z'ibyiringiro byacu hakurikijwe ibyanditswe iga inyigisho z'ibinyoma n'amafuta ateye akaga ari byo byibanze mu bitekerezo byacu ntitwashobora kwimbika mu kuri kuzashoboza inzu ya Isirayeli guhagarara ku munsi w'Uwiteka imigani murumva yemeye n'ibisakuzo n'amashyengo byose bipfuye Abefeso 5:3 amashyengo ntabwo akwiriye mu bwoko bw'Imana intambara ikomeye 659 herekanaga ngo iyo bajaga kubaza bari abayobozi ngo mudusobanure ngo biriya bintu ni ibiki kuriya kuri abantu bari kubwiriza ngo babaciraga lefabre imigani ngo nudutekereza dupfuye kugira ngo bacubye icyo gishika kizamuye icyo gishika kigize gite rero mu by'ukuri ntaho byanditse ko umuntu w'Imana yakora yajya kutega amatwi ibisakuzo n'imigani n'ibitekerezo bipfuye ngo inyamanza yaravuze ngo igikeri cyaravuze ngo impundu yaravuze ngo ingunzu ibyo bintu n'ibiki kandi ubwo bikaba mu nsengero aho abasoresore ziba zaguze zite uzi gusetsa ni wo bamurije reka nyibabwire ntabwo waba utaza amashyengo no gusetsa guzabehe ne murije yari umuntu uzi gusetsa uzi utuntu n'utundi utuntu ni iki niyo mpamvu ujya ubona hiberamo aba utuntu tw'uducuricuri tutagira iyo dukomo ikindi twageraho ngaho muri iki gitabo cyitwa kugana Yesu reka kugana Yesu reka turebe ko Yesu yaba yarajyanaga n'abantu bishira hejuru bikakaza abantu bega page 86 kugana Yesu 86 handitse ngo iki haranditse ngo Umukiza wacu yaritondaga rwose akamaramaza muri byose yaritondaga kandi akagira ati ariko rero ntabwo yigeze yiyunamiraganya yiyumvira abamwigana by'ukuri bitonze bamaramaje nkawe nibabura gusoza inshingano bashinzwe ntibabura gushoza inshingano bagira bati ntabi wawa bigendana nabo ibiki ibi he Siro yari namwe muri Yesu koko yaba agarutse mu izi wowe jataja je nibiki muguswa mugupa ndwo Yesu yabigiye niko waje urebe ko ibyo ukora niba Yesu yabigiye kandi etse no kubigerera nuko inyandiko ibyamaga mwabyumvise ngo ntabi wawe yagiraga bigendana nabo ngo habone kurusaku uruki yaritondaga afite discipline yari imfura yagiraga ati yari itondaga kutitonda kubacibwamo nta rusaku rw'abakwenkwenura bavuga ibiteye isoni n'amahomvu ajyana nabo nta gucyocyorana n'amashyengo y'isoni nke bibangikana n'abigana Yesu by'ukuri kuko idini ye izanira abaye amahoro atagira impinduka atemba nk'uruzi izina ry'Imana yacu rabicwa ntibibabaye amashyengo ntabwo agira ati dore icyo bakubwira azana inyandiko ibyo usoma
atari ibyo ni ikinyoma nange kugira ngo mbirekere gahabaye intambara muri yo eh ah nawe kwemera kugira ngo uje kuvuga ngo ibyo warurimo ni ibinyoma kugira ngo ntihabe intambara eh nange nabyemeye habaye intambara ikomeye kuko mu byukuri umugabo wambwirije ubutumwa imana izamuha umugisha nabitanze bakajya kubyamamaza gusa eh iki okay ibyo nibyo nerekezaho ubwo rwose niho ndi kwerekeza nta ori ya profetika ndavuga ikindi ibi bintu byo kuzamurwa mu magrade mu mapeti nguyu nuko ngo niba umunyamuhati siwe ubwo siwe mukuru abanyamuhati abafasha abubatsi ubwo buri grade rya mbere wa kabiri yubaho wa mbere gutyo gutyo chef guide ubwo yubaho nande na guide cyakubaho na bose none bagide akubaho nabagenzi cyangwa na bose umugenzi akubaho n'umubimbuzi umubimbuzi akubaho n'umuvumbuzi umuvumbuzi akubazwa nabo tubana inshuti inshuti ubwo bakagenda bagira bate ubwiye umunyuzeho ntumutere risarti kandi atagiza akuba akaka furari chaka kugira gupfukama ko ni igisirikare pfukama uko ugomba kuba ufuta none murajya ngo ni imikino cyangwa murababona mukagira ngo ni imikino mbona bagenda na zirango nuzamwiyenze urere ngo ngoni zabo nari ibi tubabwira mwabyumvise neza muzabikurikirana ntabwo rero ibi byo kuzamurwa magrade n'amapeti no guterana amasaro tumwe akayiha undi umushefu gida gaterwa n'umugide umugide gaterwa n'umugenzi cyangwa se na bose naho byanditse kuko mu ituro ry'Imana nta mapeti agomba kubamo ngaho iki gitabo mbese cyemera amapeti no kuzamurwa mu ntera intambara ikomeye page 46 aje 46 icyigisho cyitwa ngo akarengane mu binyejana bya mbere la persécution au premier siècle page 46 paragraphe ya 3 aranditse ngo les premiers chrétiens étaient les un peuple particulier abakristo ba mbere bari ubwoko bw'umwihariko les conduites irréprochables imyifato yabo idahindagurika les foi inébranlable kwizera kwabo kudasubira inyuma constitué inessentiel continuer qui trouble la paix des pécheurs kwa komezaga kubitera ubwoba cyangwa kukabuza amahoro abanyabya byeke pe nombre ababizera ba mbere nubwo bari bake nubwo bari ki sans fortune na mutungo bagira sans position officielle nani cicyo kizwi bafite esa titre honorifique tana mazina y'ibyubahiro bafite iri jambo niryo nagendere tanamake ils étaient la terre des transgresseurs partout où leur caractère et leur foi était connu ngo ariko baritera bwoba kubishiba amategeko y'Imana aho imyizerere yabo yagiraga imyizerere yabo yagiraga ite none urumva ngo mbye sans titre honorifique ngo nta namazina y'ibyo buragize bata none muntu umwe yitwa master guide je nitwa guide ubwo ngo ntane nazamurwa ngo mbe guide ngo nzacagurwa undi ngo ndacari guide undi ngo ndacari umugenzi undi ngo ndacari umuvumbuzi murumva atari kuzamurwa magrade nibyubahe aha ntawo baba batani no kwita ari amazina y'abajya bitwa ngo ni ba revera ba bishop bashe ko nabo bafite amagrade bagira bata bazamurwa ari amagrade ntabwo agize ate ntabwo yemewe kuko Imana itabyemera na gato igi gitabo kitwifuziye byose ni kinyarwanda page 277 isubi ya gatatu haranditse ngo ikigwa kitwa ngo Ikaperinaum isubi ya gatatu ni kinyarwanda haranditswe ngo kwamamazwa n'inteko itagize icyo yitayeho byari bihabanye n'imikorere byari bigize bite mu mibereho ya yose niyigeze agira igitekerezo cyo kwibonekeza
cyo kugira ute umwana w'umuntu yari umunyamahanga mu byubahiro abisi baho umwanya umuntu arimo ubutunzi cyangwa se impano z'ubwenge na buryo narubumwe Yesu yigeza akoresha ubutuma abantu bamwomaho cyangwa ngo bamuhe ibyubahiro cyo jambo rye nagendere ngo byatuma abantu bamwomaho cyangwa bamuhe kandi shafugide bagapfukama mu byukuri gapfukamira shafugide ngo twarira abo ukayitwa ubwo so gupfukamira imana nikwiye gupfukamirwa ntabwo ari umwe wowe upfa se turagupfukamira nkawe uko rero uko abaje bagendaho bahana ariko Yesu ibyo byubahiro nta na rimwe Yesu yigeze atererwa ayo masaruti kuko muzasoma muri bibiliya ukwiriye gutererwa amasaruti se ninde ngaho ibyashoye 5:13 ntabwo ari shefu gide si umugide si n'undi wese ahubwo ukwiriye gutererwa amasaruti ninde ngaho ibyahishuwe 5:12 aranditse ngo bavuga ijwi rirenga bati umwana w'intama watambwe ni ukwiriye guhabwa ubutware n'ubutunzi n'ubwenge n'imbaraga no guhimbazwa n'icyubahiro n'ishimwe niki mwumvise ngo nini ni papa ni padiri ni revera ni bishop ni shehe ni mo a ukwiriye guhabwa icyubahiro n'ishimwe ninde umwana w'intama ni Yesu Kristo rero ibyo bintu mujye mubimenya ko aya magrade n'ibyubahiro byabo ibyo byubahiro ntabwo Imana ibyemera mu gitabo kitwifuzwe byose page 662 ngaho 462 kinyarwanda na ibi byubahiro abajya biha cyangwa se bahabwa ntabwo byemewe n'inyandiko 662 hasi amakimbira natewe no gushaka kumenya ukwiriye kuba mukuru wari we yaragiye kuvuka nuko Yesu arabahamagara ababwira ati muze muzi ko abami n'abanyamahanga batwaza igitugu n'abakomeye nabo bahawe kubategeka ariko mwebwe siko biri mu bwami bwo mu isi gufata umwanya bishatse kuvuga kongererwa icyubahiro umuntu yavuga ko abaturage bereye gutanga gutunga abayobozi imbaraga ubutunzi n'amabwiriza ubwo nibwo buryo abategetsi bakoresha kugira ngo bagenge rubanda aho mu nzego zo hejuru ni ibyabo gutekereza gufata ibyemezo kwishimisha no kuyobora naho rubanda rugufi rwo rugomba kumvira no kubakorera idini nayo ubwayo kimwe n'ikindi kintu cyose yari yarabaye nk'ubutegetsi yari yarabaye nk'iki rubanda rwagomba kwizera no gukora ibihuje n'amabwiriza atangwa n'abo hejuru uburenganzira bwa muntu bwo kwitekereza cyo bise liberté de conscience mutima nama w'umuntu bakawufata bakawugenga ibyo uko byumva byarirengajijwe rwose Kristo yashaka gushingira ubwami bwe ku mahame anyuranye nayo amahame agize ate yararikiraga abantu kudakwerwa ahubwo gukorera abandi Matayo 20:28 haranditse ngo Yesu yaje gukorera ntabwo yaje gukorerwa Matayo 18:4 ngo yafashe umwana muto amuhagarika imbere hagati yabo abango nimutamera nk'abana uyu mwana muto nimuzingira he kwicisha bugufi nk'umwana buto nibwo bukuru bushimwa mu bwami bwo mu ijuru hepfo kuko umwana w'umuntu ataje gukorerwa ahubwo yaje gukora abandi no gutangira ubugingo bwe ku ishungu ya bene Kristo yikoreye amaganya y'imitwaro byarigishwa be yafatanije nabo ubukene bwabo yisiga ubusa ku bwabo yabajyaga imbere kugira ngo abaringanirize ahataringaniye akavanaho ibirushya kandi bidatinze yari agiye kurangiza umurimo we ku isi atanga ubugingo bwe ihame ry'urufatiro rwa Kristo ni ryo rikwiriye kugenga ituro rya Kristo rikwiye kugenga iki gahunda n'urufatiro rw'agakiza bigaragazwa mu rukundo abakurikiza icyitegerezo bahawe bagakora nk'abungeri w'umukumbi we nibo bakuru mu bwami bwa Kristo hepfo
icyubahiro nyakuru nyakuri nishimwe byo mu mibereho ya Gikristo bigaragara muri aya magambo yavuze na Paulo ngo nubwo kuri bose ndi umudendezo niyindi mbata ya bose niyindi iki maze bakaririmba ngo icyubahiro cyo mu isi ntacyo kumukandi ngo umuntu ishe kugide icyubahiro cyo mu isi ntacyo usaba mwami So we joy and joy and joy and joy. I know. I never knew she forget. She. I pray in the end. But can't you go and she forget? That one. Barjamu. Baba. Baba. Fitaw barjamu. Baba. Na wakarjamu. Tha barjamu. Kimono she forget the munga. Baba. Gumba kwa barjamu. Kwa. Ugo niwari ma kuru. Baba. Na niwa agakuya kurjamu. Aha. Na gizat. Na ne she forget. Ngo niwa anza kugiri. Ubwo bakamufurira hari nabo bafata mu nganda kamwe imyenda ngo uzajye kwiga abana bakinjira mu none utamwumvira akagukura mu nganda cyangwa akagupfukamisha murumva ibyo binari biki ibyo byubahiro mu idini babikuye hep kubyerekeye umutima nama umutima ukwiriye kutagira ikiwuremerera nta muntu n'umwe ikwiriye kwigira umugenga w'umutima wundi ngo yigire umucamanza we cyangwa ngo yihe kugerera inshingano yawo kugenga umutima nama w'umuntu cyo nicyo bita kunyaga umuntu ubwenge iponotisme hep imana igenera umutima wose uburenganzira bwo gutekereza n'ubushobozi bwo gushyira mu bikorwa ibyo wiyemeje ubwawe umuntu wese muri twe azimurika ibyo yakoze imbere y'imana nta muntu ufite uburenganzira bwo gutsindagira igitekerezo cye mu mutima wundi umutima w'uti ahantu hose iri amerikerezwa barabwirwa ngo umuntu wese amenye adashidikanya mutima we ubwami bwo mu ijuru ntibukoresha igitugu si ubwami butababarira butagize bute ahubwo ni ubwami bugendera kuri gahunda kandi bukakoresha iki inyandiko rero ibyo by'ibyubahiro mu itoro ry'Imana bigomba gusenyuka aravuga ngo mwese muri iki muri abavandimwe umukuru wanyu Mateo 23 murongo wa 6 guze 8 avuga ngo ntihakagira umuntu wo mu isi mwita mukuru uko mukuru wanyu ari iki ari umwe arinde ni Yesu Kristo ikindi tubabwira icyo yatubwiye habamo ibintu bita tombola bita kakao tombola biriya bita tombola biza kubanzwa na kakawete na za tombola cyarezo bita loterie ibi nabyo biza kubamo ibise byo bibanzirizwa n'iki Ibi ikintu kibibanziriza ni iki wenda reka tuvuge kuri uriya muro w'ingando bacana ariyo tubanza kugeraho iyo bise fedika narizira bamwe batazi uriya muri rucanwa ku isabato nijoro bari gusoza ingando dore ko bayitangira ku cyumweru ikarangira ku isabato nimugoroba kuwa mbere w'isabato bataha ba uriya muro baratemye ibiti kiramu dusasangira kuko uyu muri ubundi hari ibintu bitatu ugomba gucanwa icyambere uyu muriro ibintu bigomba kugaragarizwaho iyo bagiye gucana umuriro kugaragarizaho ubuhanga kabiri nta kucanisha ibiguruka ibipaporo essence cyangwa petrol icya gatatu uyu muriro ntucanirwa ku byatsi ucanirwa ahantu hatari ibyatsi murumva mbese udafite gucuna no guterekera noneho umvuyeho uyu muriro kandi uyu muriro ugomba gucanwa n'umwambi umwe araha undi araha hepfo undi ari hejuru araguru kandi ugacanwa nijoro ku isabato nijoro mwumve nama uyu muriro ikiba ni iki iyo ibiti babigerekeranye kuko babanza ibinini hasi bakagenda bakurikizaho ibitoya gutyo twe nk'aho twari turi bamwe baje bavuga ngo barana ba pasteri bakora amatora badiyakoni kazi kungana twakoze za ntaruka za gakenye hirya ahantu hatandukanye ubwo bakagenda babigerekeranya noneho byagerekeranwa ubwo abashefu gide babazengurutse umuntu utari waka ntabwo bari babayaka watsi ariko abari shefu gide umwe uraha undi uri ku ruhande kandi akeneye kucana ariko uzengurutswe n'abashefu gide hagakurikiraho abagenzi hagakurikiraho ababimbuzi
hagakurikira abavumbuzi hagakurikira abo tubana hagakurikira inshuti hagakurikira abatwara mucyo hagakurikira abubatsi hagakurikira abatwara mucyo n'abanyamuhato iriya mitwe yose iriya mitwe ya magrade yose 11 iba yahuzengurutse abana bari nkiyo abari buziga noneho umwambi barawucana twadusasangira tuba turimo nitwa dufata dufasha wa muri uyu muri wa gucana nijoro nta nubwo abizera bawuze wa ugezeho bya wavuga ngo iri dini ryabaye Babiloni wenda ntabwo mbona wakora ubwo bushakashatsi nta wawugiraho ugiye iyo bawuca n'abadive bamwe ntibabizi kuko ntibawutaragira muri iyo ngano si wawumenya iyo bamaze kuwucana ubwo abashefu gide nibo babanza kuvuga ngo feduka bawuzenguruka umuriro ntiwake umuriro ntiwake feduka iyo bawuzengurutse abagide nabo bumva bagize bati nibo bababwira ko bazengurutse nabo bakagira bate noneho babagide nabo abagenzi bo bakumvira ku bebe bikagera iyo hirya bose bagira bati bari kuzenguruka wa muriro nge mu miriro nabonye yabo nabonaga umwambi umwe ntabwo nigeze mbona bacana imyambi ibiri sukurukumva umuriro ni ugucuna no guterekera mu by'ukuri noneho uyu muriro bamaze kuwucana bose bamaze kuzenguruka niyo hakorwamo bajya bazana nabonye aho twakoreye iyi ngando bagafata igiti bagacambuza bamara gucambuza maze ibishashi byazamuka ngo abajura ngo mwatubonye ngo ubwo turazamutse tugiye kububwiriza ngo jatojo ibishashi bizamuka ibyo bintu atari ugucuna no gutiriki ibi bintu ntabwo mubizi birababaje kandi abasore banyu mukaboneza ngo bagiye mu ngando n'abakobwa banyu mukibwira ngo barambaye ibiki ko ari ibintu byo guca no guturika iyo bamaze kuzenguruka umuriro rero icyo giti bamaze kucinyuzamo hakorwa iki icyo bita tombola kakawete ziriya kakawete zikorwa mu isi abanyeshuri batashye za vakansi nabo barazizanye barazishorera nka bya bigirwamana bashingiye kwa habo barabizana babyinjiza kwa habo ibyo babivanye mu isi kakawetu ziko ziba mu isi n'abanyeshuri bazikora na za tombura kakawete ni ugutomburana kwanza ni impapuro babanza kwandika mbere muri iyo ngando batarinjira ku isabato bazandika mu mibyizi noneho izo mpapuro bamara kuzandika bakazizana imbere noneho buri muntu wese akagenda atombora urupapuro bwo banditse ubutomboye rero ubwo kuri kakawete ku muriro niwe uzavuga ko wirinda kuzavuga noneho ubwo niba mutomboye kwa kane mugira ibanga wageza ku isabato nijoro ukazabona kumuvuga watomboye ni amazina aba yanditseho kuri za mpapuro bakaza ngo none ngo watomboye nde ngo natomboye harya yitwa museminere ngo natomboye museminere ubwo ngo ja toujours ubwo mukabye ubwo ngo niba ubaye kakawete wawe bw'ibihe byose kandi uriya muriro kuntu ari uwo gucuna no guterekera iyo bazenguruka uriya muriro ukaba wawe ujeho bwa mbere niwo ubaye umujiya wuzu ujeho bwa mbere ukaba uwugezeho niwo ubaye umujiya ukamiritse ubundi utarawugeraho se uba uri umujiya kuko urumva ubuze amabanga yawe urumva ni ugucuna no guterekera rero iyo umuriro bamaze kuwucana kandi muzasanga n'abasikuti n'abasaviri bacana iyi miriro wumve ko nyina n'ubukobwa ni ubutarutanwa Ezekiyeli 16:15 iyo umuriro bamaze kuwucana igikorwa ni iki umusore kakawete ni iki ni uko baza ugatombora kakawete ni impapuro bamwaranditse noneho zigakorerwaho noneho ukavuga uwo watomboye ukazaho ubwo waramushakiye n'impano ugomba kumuha izo mpano muri iryo joro simbizi ibyo ari byo nawe umusore agatombora inkumi y'abandi cyangwa umuko inkumi igatombora umusore akaba kakawete umugabo agatombora muri iryo joro ibikorwa nabo muzasome mu Befeso 5:12 ngo biteye isoni no kubivuga
ubwo wambwira ngo kakawete zitomborwa muri iryo joro kubera iki batabikora ku mata babisoma he ko kakawe kuwo mu rucanwa nijoro baturangira inyandiko nizo kakawete zikorwa muri iryo joro nabyumvise noneho uwo muri bawuraraho bawucana bakoranya kugeza mu gitondo ubwo barara baca umugani ibinyugunyugu n'isake jatojura umwe ajya kuryama cyangwa utwara akajya kuryama mu ngando udakagaruka baka be uwo muri bawuraraho kugeza ryari ok baranyunganiye ngo kakawete ngo ni umuzimu ngo ni umuzimu cyangwa igini murumva neza muri dictionary murumva ibintu bakora byemewe none ubwo umusore yatombora inkumi y'abandi iyo baje ntumbaze ngo ni hehe umusore agatombora iyo baje ntumbaze ngo ni hehe benshi bahakurira ibyaha ntuzamenye n'iyo banduriye cyangwa bakuriye amata yabo ngo bavuye mu ngano maze wabaza ngo je tujure ngo umwana wanjye ngo uvuye mu ngano ngo mpa ngo mvuyeyo ngo mbwira ibyo wavanyeho rero umwana wanjye ngo mbango jahari ya mwere karabako karabako kujari ibyo ngo nibyo akuye mu ngano undi mama umva ibintu mvanyeyo mbago pande mbago suba hasha kuri yo yo kabesa ngo ibyo ibyo ni ibintu uvanye mu ngano ibi mbabwira ntabwo ari ibintu byo gukina ahubwo ndabereka ko kugira ngo n'umuntu azaveyo mu bajiya ari ikintu gikomeye nanjye yankuyeyo ntabwo nari nzi ngo za buji zazanwe na kiliziya katolika nazo ntizemewe kurya na kuno gucuna no guterekera ntabwo zirya buji zemewe mu bukwe izo nkota nazo turi buze kubivugaho ngaho kubijyananye n'uyu muriro bakora reka dutange amasomo yamagana uyu muriro muri buze kuyasoma ngaho amasomo ya uyu muriro gutegeka kwa kabiri 18:10 ngaho Ezekiel 20:31 kugeza 32 hamagana uyu muriro ngaho Ezekiel 20:26 uyu muriro uramagana ndibuze gusoma isomo rimwe ngewe mu rwa kabiri rw'abantu 23:10 uyu muriro ntiwemewe na Yeremiya 32:35 Yeremiya 7:31 n'igitabo cya kabiri cy'abami 16:63 reka nsome isomo rimwe ry'umuriro reka turebe urwa kabiri rw'abami wenda ari ryo nsoma ry'uyu muriro noneho tuze mbese murumva uyu muriro ukwiriye mu bwoko bw'imana kunyuza ngaho muzasoma iryo gutegeka kwa kabiri kunyuza abana banyu mu buriro ni ikizira imbere y'Uwiteka ubwo ntabwo bashya ahubwo ni ukubakoraho imihango muri uwo kuri uwo muriro ngaho reka dusome urwa kabiri rw'abami 17:14 igitabo cya kabiri cy'abami 17:14 kugeza 17 ariko banga kumva ahubwo bagamika amajosi nk'uko basekuruza bagiraga ntibizera Uwiteka Imana yabo bakanga amateka ye n'isezerano yasezeranye n'abasekuruza nibyo yabahamirije kandi bagakurikira ibitagira umumaro bahinduka nkabyo bagakurikiza abanyamahanga bari babagose abo Uwiteka yabihanangirije kutabigana nuko bareka amategeko yose y'Uwiteka Imana yabo biremera ibishushanyo by'inyana ebyiri biyagijwe kandi n'icashera baramye ingabo zo mu ijuru bakorera Bali bakanyuza abana babo b'abahungu n'ab'abakobwa mu muriro bakaragura bakaroga bakigurira gukora ibyangwa n'Uwiteka kugira ngo bamurakaze ibyo byatumye Uwiteka arakara Abisirayeli cyane abirukana imbere ye ntihagira usigara keretse umuryango wa Dawidi bakanyuza abana babo he none murumva uriya muriro ni he bawa usoma kandi ikindi muzumve abantu baba bisurira nabi umuriro uzarya iki uko mubisoma iyo uzenguruka maracikane umurongo wa mbere haranditse ngo dore hazaza umunsi utwika nk'iki abibone bose niki noneho kazenguruka umuriro ubutisurira nabi koko
Oyo, nawera, umuriyo ni imani zaji izicisha abana bi. Abanzi b'Imana. Boga cyane umuriyo bakawuzengura. Tension là-bas, muje mwitondera ibintu. Ikintu cyose tubwira jiya nibyongewemo. Turabwira ngo ni iyi nyandiko yabi bibemerera. Ngo ni ku iwacu tubibona. Ni ku iwacu nimubibona ariko ntabwo nyandiko ariko zivuga. Va muri ibyo rero wakira gakiza. Rero ikindi turavugaho gikomeye nicyo bise turavuga kuri ku kintu bita ingofero kwambara ingofero mbese izi ingofero ingofero zabo zaba zemeye kuzambara byonyine ngaho urwa mbere rw'abakorino 11:4 ngaho ufite nibamya by'itoro muzingo wa kabiri témoignage volume 2 nindu yifite témoignage volume 2 page 238 ariko mu iryo somo ry'urwambere rw'abakorino 11:4 ryamagana kwambara ingofero ngaho ibihamya umuzingo wa kabiri 238 238 haranditswe ngo Celite frère sont permettés d'entrer dans le lieu de culte avec des habits malpropres et la tête couverte. Ils ne se rendent pas compte qu'ils vont rencontrer Dieu et ses saints anges. Il devait y avoir un changement radical à cet égard dans toutes nos églises. Haranditse ngo bamwe muri bene data bahangara kwinjira ahantu hasengerwa bambaye nabi n'imitwe yabo itwikiriye ngo n'imitwe yabo igize ite tete couverte n'ingofero zabo bazisonze bazambaye hari n'izindi zimeze n'irengeza tunatwimena n'udushoka n'iki byose n'imitwe yabo itwikiriye ngo ntabwo babazi yuko bagiye kwahura n'imana n'abamarika bayo bera ngo materano bagiye kwahura n'iki ngo iyo nyifata ikwiriye guhinduka mu matorero yacu iyo nyifata ikwiriye kurekwa mu matorero yacu ariko ubwo ni ngombwa kwambara iki ingofero ntabwo bigize bite ntabwo byemewe mu itorero ryacu hamwe akambara udushoka abandi tunatuje imbere abandi za berenwari kagoni ubwo ukigana ito rero ikindi kibazo kibaho ubwo muragira ngo tuzagira abasirikari b'ubwoko bubi tuzubaye igisirikari cya leta turangize twubaye igisirikari cy'idini murumva ibyo bintu bibaho reka twubahe leta kuko yashyizweho n'iki none iki gisirikari cy'idini mwasomye ko cyashyizweho n'imana bafite inkota bakagira mu kongoro bakagira ni na za baje n'ibiki byose izi ngofero ubwazo ziramaganwa ntaho zanditswe ikindi iyi migozi uyu mugozi batwara hano ku ndugu sa n'uwa polisi akawambara wamubaza ngo ni uwiki ngo ni umuyobozi ngo ni iki mbese umugozi usomwe muri bibiri mbese uyu mugozi ni uduhuza cyangwa umugozi ni uwuhe uyu murunga bajya bazirikano ku rutugu nabawushira ugahinguka hano ku mufuka w'ibumoso byaba byemewe polisi y'igihugu irabyemererwa kubyambara ariko mu ituro ry'imana iyo ubifa kandi nta n'icyaba bakoze polisi y'igihugu y'u rwanda iyo ibyambaye iyo yambaye iriya nifomo yabo n'iriya ntuza yabo nta cyaba bakoze ahubwo ituro ry'imana iyo ugiye ukabifata ukabizana ukigana isi uba ukoze icyaha ntaho byanditse ngaho abakorosayi iyi migozi bajya bambara ngaho izo za shape hano esharupe imikandara muno ngaho umugozi baba bitatse ukagira ngo ni ibintu inyenyeri hano ngaho abakorosayi mbese umurunga wacu ni uwuhe ntabwo twe twambara imigozi baboheye igisenge cyangwa imirunga baboheye epfo mu byanga oya iriya yaboshwe n'abantu bakagukambara rero ngo ni umujiya se wahe mujiya agaragazwa n'ibyo bintu n'impumyi
ngaho abakorosayi abakorosayi 3:14 haranditse ngo ariko ibigeretse kuri ibyo byose mwambara urukundo kuko ari rwo murunga wo gutungana rwose umurunga wo gutungana nuhuri none sinye imigozi kwiguyambaye ndaba ngo police y'igihugu ibyambaye nta cyaha irikoze wowe uruwa mwituro ry'imaruka byambara n'icyaha dore umurunga tugomba kwambara n'icyo maze rero bakaranga ngo twambara agakiza ngo nk'ingofero ngo byanditswe ngo mu Efeso iryo somo reka tuyivugeho urwitwazo nirujya rubu ngo iyo tuvuze ngo twambare agakiza nki iyo Paulo ngo twambare agakiza nki iyo ni comparison as come none aravuga ngo mwambare agakiza n'ingofero aya niyo nabize namwe muje mu nyurabwenge n'abanyeshuri n'abandi yavuze ngo mwambare agakiza nki abavuze ngo mwambare agakiza n'ingofero nki ni ikindagira yabonye uwambara ingofero w'umusirikare bigaragaza ko aba yambaye teni y'igihugu kandi ko imwemi none waravuga ati ubwo aba yambaye iriya ngofero twe twambara agakiza kabe mu mitima ya nk'uko aba yambaye ingofero dukwese inkweto arizo butumwa bwiza baba barangiza bagakwese inkweto kuko umuje ahava akagira yambara inkweto z'umukara ngo n'amasogisi y'umweru uzi icyo biba bishushanya ngo bagomba kuba batwara mucyo ari ngo niyo masogisi ngo bagakandagira mu isi arizo nkweto ngo ariyo mwijima si ubwo atari ugucura ibyo ni ibigibu amasogisi niyo yigisha umweru ibyo ni ibiki bitagira n'aho bikomoka ubwo ugaha umwana ngo ajye bakamugurira uniforme ngo ashiforari ngo wagiye ngo murije n'ibicyayigiramo hene wahita ndamukunda cyane aho ngo abasore be ngo abana be ngo bajyaga mu rugaga runaka aho ngo mwijyayo ngo akabanza yareba ko niba ibyo bintu bagiye kwigiramo bizabagira akamaro bizabagira iki imigani 22:6 nanditse ngo menyereza umwana inzira akwiriye kunyuramo ngo azanasaza ataragira ati mwambara agakiza nk'ingofero ntago ari inkweto zijya z'umukara n'amasogisi yiki yumwe icyo ni ikinyoma barangiza bakambara za epaulette ubu ngo izi za ubu nayo buraga intara utu turongo tubiri tumanuye tuvuga ubwo twambara ahangaha niko ubwo nambaye nanjye mwakwiruka mwabona ndi umuse nuko ntaje nabituye mbari kwiyonza nabyambarira sinibeshe twabyambaye nanjye gusa ariko ntabwo ari cyo gakiza ahubwo ikintu turiho ni kimwe ibi bintu murumva umuntu akagenda akabihimba akabishushanya ari ahantu akabishushanya mu bwenge agaha abantu ngo mwakiremo mwakire abantu bakemera bakakira koko ibyo bintu biba byemewe ngaho namwe mundebere aya magrade ari mu gitabo cyabo iri grade ry'agakoni gatambitse ubu ngo nuyobora ingimi abato les aventuriers bakumyaka 69 ni agakoni kamwe gatambitse kano kamanuyemo noneho uyu ufite udukoni tubiri ubwo ni umusumba urumva atari amagarade sasa aya mapeti mu rukweriba uyu ngo ni uw'ingimbi abita kuva ku myaka 10 kugeza ku myaka 16 icumi kugeza ku 15 noneho abakuze 16 kugeza ku myaka 35 n'utudukoni dutatu tugize dute dutambitse noneho aka gakoni kamwe kavuga ngo ni umuyobozi wajiye muri mu itorero utudukoni tubiri tumanuye twa tuni naberetse ngo ni umuyobozi wajiye muri asosiyasiyo mu ntara nako utudukoni tubiri uyu ni uwo kwitoro kamwe uyu tubiri ni uwo mu ntara utu dutatu ni muri asosiyasiyo utu tune ni muri yunyoni utu dutanu ni muri divisiyo utu dutandatu ni muri konferansi jenerali mbese murumva atari akuzamurwa amapeti n'amagarade ikindi mbereka ngaho ikindi mbereka kiri hano ngaho mwirebera murarebaho iyi nyenyeri murabona iyi si inyenyeri mu rwego rwa gisirikare ni siriyete na nini inyenyeri imwe mujyamo ni siriyete murabona iyi ni burove bahabwa ngaho harimo kapiteni uyu ni ushinzwe kuzamura amabendera kapiteni agakurikira nawe tete su kapiteni
arazamuka mabonye bayazamura yaya bahita mwemere bara bahita muvuga abantu batibwo baraginda karasisa dako samuri bende kandi ikintu kigeretseho nje nabonye iyo bari mu ngando bazamura amabendera iryabo rirazamurwa ariko abanzi ry'igihugu rikagira rito rikazamurwa noneho iry'Imana ayaba kazamurwa nyuma abafite uduti tugufi ubwo igihugu kikagira iki iyo ugiye gufata iby'Imana ukabivanga n'ibya leta ubukozi icyaha bita sacrilege ngaho mbese bireme no kwisaba tukagenda ngo ukaririmba n'indirimbo koko iyi ndirimbo y'igihugu ifite igiririmbirwa ariko ugiye gufata iby'Imana ukabivanga no kwisaba tuhituro ry'Imana ukavanga n'ibyawe ico ni icyaha gikomeye Imana ishobora kuzakuziza ngaho 257 iki gitabo cyo twifuzwe byose haranditse ngo politike y'isi n'amamashikamye yo gukiranuka ntabwo ari ibintu bibiri bishobora kuvanwa nk'amabara y'umukororombya Imana yashize hagati ibyo bintu byombi umurongo ugaragara kandi utunganye ishusho ya Kristo ihabanye n'iya Satani nk'uko amanywa abanye nijo nk'uko amanywa bwiza none iyo ugiye gufata amabende ukazamura igihugu na yanyu bivanze no kwisaba tukayazaba ubwo ibyo ni ibiki uba wereka urwa kabiri rw'abakorinto 6:14 ntimukifatanye n'abatizera mutagize muti ibendera ry'igihugu turaryemera rifite n'igihe rizamurirwa ariko gufata iryawo karivanga n'iryabo ni ikizira Imana igize ite kandi ikindi cya kabiri iyo ufashe amabendera ukayazana ngo ituro riri kubakwa ku kibanza cy'intumwa mbese mu ntumwa hari aho muzasanga bari kuzamura amabendera y'abajiya ahubwo ahantu uzabasanga ituro iyo ritaje rigasubira ku kibanza cy'intumwa ntaho ugira ute ntayubasangane ntayo ugira ute ibi muzabisoma nanone kutifatanya na leta 257 muzabisoma na Zaburi 136:35 n'uwifuzwe byose 333 no kuva 34:15 ndetse no kuva 34:12 no kuva 23:32 hose herekana ko haravuga ngo ntuzagira nisa isezerano nawe n'ico gihugu ikindi tuvuga ikindi ndibuze kuvugaho kugira ngo nihutire kugira iyo nshaka kugira izi za tombora tombora mbese zaba zemewe mu ntambara ikomeye y'ikinyarwanda ngaho uyifite ayime kanze ndebe ibi bya tombora tombora izi za tombora reka tuzivugeho itombora 331 331 iki gitabo cyitwa intambara ikomeye y'ikinyarwanda haranditse ngo ku muntu wese wahindutse by'ukuri kugira isano n'Imana n'ibintu bizahoraho nibyo bizaba imirongo ingingo y'ingenzi mu buzima ariko se matoro y'ibirangire yo muri iki gihe niye hari umwuka wo kwiyegurira Imana usanga bizera bataretse ubwibone bwabo ndetse no gukunda iby'isi usanga badashaka kwiyanga no kwikorera umusaraba kuruta uko bari bameze mbere y'uko bahinduka ngo bakurikire Yesu umugwaneza kandi woroheje iyo bakamana ryahindutse umukino w'abatizera n'abashidikanya kubera ko abantu benshi baryitirirwa bataza amahame yaryo imbaraga yo kubaha Imana isa n'iyenda gushira mu matoro menshi gukora ingendo zo kujya kwishimisha amakinamico mu nsengero ibitaramo zatombora kurimbisha amazu no kwibona byamaze kubuza abantu gutekereza Imana amasambu n'ubutunzi ibyo abantu bakora muri iyi si nibyo byuzuye intekerezo z'abantu maze bizahoraho bigahabwa agaciro gake tombora murumva zemewe kakawete imiro y'ingando rero murumva ko mu by'ukuri ibi bitemewe iki gitabo kirifuzwe byose 539 ngaho baranditse ngo abica amategeko y'Imana 539 ku musozi wa Elano niko ikigwa kivuga abica amategeko y'Imana
bujuje ibikorwa byabo bujuje ibikorwa byabo biri mu isi ugusiganwa ku mafarashi kwiyoberanya imikino ya za tombora indahiro no kwinezeza mu by'umubiri irari ridashobora guhaga ridatinze ibyo byose biruzuza isi urugomo biruzuza isi ki urugomo ibyo rero murumva ko mu byukuri izo za tombora zitemewe ayo mabendera yemewe ikindi muzasanga bavuga ngo amabendera aha amabendera bazayabona uzayasanga bayavuga ngo yanditse amabendera yanditswe mu kubara igice cya kabiri bazakwa ngo none amabendera ntiyemewe kubara igice cya kabiri uzayasomaho uburyo yarazengurutse ubuturo noneho usoma amafirimbi amafirimbi ariyo makondera uzayasoma mu kubara igice cya cumi mu kubara igice cya kabiri noneho amafirimbi uzayasoma mu kubara igice cya cumi none ntabwo iyo izo ninzitwazo bajya batanga ngo none ngo mu isezerano rya kera ngo nidusangamo amakondera ngo nidusangamo n'amafirimbi Yesu yaravuze ngo byose bigize bite birarangiye hari harangiye imigenzo n'imihango by'abantu uri kubyumva noneho ibyari birangiye niki na amategeko n'imigenzo n'ibyarangaga ubuturo byari birangiye Yesu yerekanye ko amategeko ye ayo yarasigaye kandi byose byakoregwa mu buturo byose byari bigize bite none ubwo tuzamura amabendera dufate intama tubage ngo ubwo turi gusubira kuto ngo turi gusubira ubwo wasubira wafata amabendera ngo tujane nka Isiraheli ya kera tugafata ingoni ngo na za Mose ngo yarafite ingoni bajya bitwaza ngo twadukona bajyanare ngo na Mose yarafite zijya babariza mu ibarizo rya Gisenyi na za Ruhengeri hano mu ibarizo Mose barakubwiye ngo ijya ngo niyikuye yari ifite ibyo igomba gukora izi nkoni zingana n'uduce tw'ikiganza ntaho wazisanga kandi icyo zizakora muzaba mukibwa abakuki kabiri gatataranditse ngo ubitegereze kuzo bizazana ibizatinda kandi ntibizabesha ntibizagira bite ntibizabesha ikindi twababwiraho gikomeye nicyo rise wenda aho ndibuze kugira ngo ndibuze gusozera na hantu kera mubisha Yesu mbese mugira ngo nibande bamwije ya iyo anga abisha Yesu mugira ngo nibande isom ngaho ruka 22 umurongo wa 52 wenda ariho nshaka kwerekera soze mu mubwiriza wenda tutarageraho reka tubanze mu mubwiriza umubwiriza rimwe 9 umubwiriza ariho tubanziriza umubwiriza rimwe umurongo w'9 haranditse ngo ibyahozeho nibyo bizongera kubaho kandi byakozwe nibyo bizongera gukorwa ntacadutse munsi y'ijuru umubwiriza 3:15 ikiriho cyahozeho na kera kandi ikizaho cyahozeho herekera kandi Imana yongera kugarura ibyakuweho Imana yongera kugira ite niyo mpamvu uzasoma mu ntambara ikomeye iyi gifaransa 1896 haranditse ngo l'histoire de l'ancien Israël est une image frappante de celle des adventistes amateka y'abisirayeli ba kera ni ipica mu kadomo y'abadive ba uno munsi ni ipica he ngaho Isirayeli ya kera bari bafite urubyiruko rw'idini bitaga police d'état urwo ni rwo rwagiye gufata Yesu bafite icyo bita inkota n'inshyimbo mu gifaransa ni epe na bato ngaho Luka 22 mbese bamufashe n'ibandi Luka 22 kandi turukwiga ijambo ritubwira ngo ngaho nawe va mu kigare uje mu nzira nziza ngaho Luka 22 umurongo wa 52 Yesu abwira abatambyi bakuru n'abatware b'abasirikari barinda urusengero barinda banke barinda sapo
barinda urusengero izi zari insereserez idini barinda urusengero ati munteye nkabateye umwambuzi mufite inkota n'inshimbo ati nahoranaga namwe mu rusengero iminsi yose ko mutarambuye amaboko ngo mumfate urumva ari kubabwira urusengero rusengeramo yari yararusohotsemo or ari gukarubanda ingabo z'idini sore nizo zagiye kumufata ziri kumwe na Yuda imbere hakurikira abatambyi hakurikira ngo abazabaromani la caille de Rome n'insoresore z'idini bari n'imigwine bagiye kumufata ariko none kinigiye cyanyu n'icyo utwara bw'umwijima umurongo nahoranaga namwe mu rusengero yabaga mu rusengero ahorana nabo ariko uhereye ubwo yari amaze gusohoka Mateyo 23:39 amaze kuvuga ngo votre maison vous laissera déserte inzu yanyu muyisigare iki ntabwo yongeye kurugurukamo by'iteka ryose aha rero bamusanze hanze mu gashyamba k'i Getsemani baramufata baramubamba mbese imvuze biranditse ngaho barahoranaga he kandi baravuze ngo ibyabayeho nibyo bizongera kugira ute kandi byakozwe nibyo bizongera kugira ute aka gatabo kitwa ngaho iki gitabo kivuga ngo ni polisi y'urusengero iyi ni Jésus-Christ wifuzwe byose kwabo basoresore z'idini zamuteye zikamufata rwari urubyiruko rw'idini y'abayuda rwitwaga ni police de temps ni Jésus-Christ wifuzwe byose y'igifaransa 697 ndahasoma ni ikigwa k'i Getsemani la dignité officielle dont étaient les vêtus des communautés juives ne les avait pas empêchés de se joindre à ce qui poursuivait Jésus. Son arrestation était une affaire trop importante pour être confiée à des subordonnés. Ces prêtres et ces anciens lisés accompagnaient la police du temple. Accompagnaient par la police du temple et la caille qui suivait Judon. Quelle société pour ces dignitaires? Une tourbe vide de sensations improvisées, de tout laturé, nécessaire à la capturer d'une bête sauvage. Se tourna vers les prêtres et les anciens. Le Christ fixa s'il y eut son regard pénétrant. Il ne devait jamais oublier aussi longtemps qu'il y vivre. Les paroles qu'il a prononcées à cette occasion, ces paroles étaient les prêches à sceller des tout-puissants. Il leur dit avec dignité, vous êtes venus comme un brigand, avec des épées et des bâtons, pour vous en parler de moi. Aho, aravuze ngo, icyubahiro abayobozi b'Abayuda bari bafite, nticyababuje kwifatanya n'abagenzaga Yesu ngo bamwice. Gufata Yesu ari umurimo ukomeye cyane, ku buryo utakorwa n'abantu baciye bugufi gusa. Aba batambyi bakuru b'indyarya, baherekeje abarinzi b'urusengero police du temple ndetse n'ingabo z'abaromani bayobowe na Yuda mu murimo wa Getsemani mbega ubwoko bw'abantu bitwaga ngo ni abanyacyubahiro bari ingubaganyi z'inkorabishongo kandi bakanezezwa n'ubi rwose bahiga umuntu nk'aho ari inyamaswa iryana bahiga umuntu nk'aho ari Kristo ahindukira abatambyi n'abakuru abahanga amaso maze indoro yibe ibacengera mu mutima ntibazigira bibagirwa na rimwe mu mibereho yabo ijambo Yesu yababwiye ako kanya amagambo yari ameze nk'imyambiro icyayi y'Uwiteka Imana ishobora byose ababwira n'icyubahiro ati harya muhurujwe no kumfata nk'uko muzira umwambuzi mufite inkota n'inshimbo iminsi yose nahoraga namwe mu nsengero nigisha ko mutamfashe ijoro rikwiranye n'igikorwa cyanyu ijoro rigize rite ngaho ngo mubamufashe harimo nde nande Yes, cyamugira ngo ni ingabo z'abaromani bagiye kumubamba. Idini y'abayuda yakoze kudeta ija kugambana muri leta y'abaromani gufata Yesu. Urubyiruko rw'idini y'abayuda rwanse ku isabato narwo rwamufasheho. Yuda yari arimo ingabo. Abatambyi bari imigwini. Ni Yuda n'abatambyi ni ingabo z'abaromani n'urubyiruko rw'idini y'abayuda rwanse ku isabato. Rusa na jayu uyu munsi bamuteranye inkota niki iji ya uyu munsi bafite inkota nabo
Siz in what tamara zigenya ngo zizamari. Ya hari ikintu nge yasoma. Muzasome muri Yohana. Aho Yesu yabwiye Petero amaze guca Maruko gutwi umugaragu witwa Maruko amaze kumuca umutwi ugutwi yafashe inkota agumuca umutwi ugutwi arangije namubwiye ngo subiza iyo nkota mu rwubatsi kuko urugamba turwana surwiki mbese mwabaji yamwe iyo Yesu aba yemera inkota nawe yaramubwiye ngo nuko gutwi kwa kabiri guca none izo nkota bagiri wabo bazemezwa nani ngaho uzasome ibyasho 13 umurongo w'icumi uwitwaza inkota wese azicishwe inkota barisurirana na izi nkota bitwaza nge ndababwiza ukuri n'izo ngo ni za mukongota izi cyo zigendereye utazihana muri azaniga abana b'Imana kandi uzabibona ibi muntu arabivugamo ariko ngo urumva aribyo bekera baravuga ngo idini ry'abadive nko muri 85 Changa muri 90 ngo abadive baziyunga nandi madini ko kwi gutwituruka isabato ngo twakwandika ibiriya ubwo baba bivuga nawe ukumva ni ibintu bitagira ibi ni ukuvuga ngo idini ngo rizitabaza insoresore za mukwica ubwoko bw'Imana nta n'uwabikubwira mu byo utazihana muri bo kuko ibyo bitoza bagira icyo bita komando kose kose ya gikomando kumanukira mu migozi kunyura muri file sinabonye akanya ko kwivugaho ariko ni igisirikare mu kindi kitozwa ariko gifite icyo kizakura mu gihe runaka ni mutanazi kuko ibyabayeho kera nibyo bizongera kugira ute none izo nkota bafite bagenda bakazigira batya bakazigira batya bakazigira batya uburyo bazizamuye zaba zigenewe izo mukongota isezo zizakuri ako karasisi izo migozi bazakurudoreta ibizirika aha haba kucara vuze ngo mubitegereze nubwo byatinda ntibizabeshe ntibizagira bite bizahera ngaho uwifuzwa ibihe byose kuri urubyiruko rw'idini 509 ngaho 509 baranditse ngo ikigwa kitwa ngo les controverses amakimbirane haranditse ngo abatambyi n'abakuru bari bategeye amatwi bitonze amagambo Kristo yavuze abacyaha bananiye guhakana iby'abarega ariko barushaho kumutega imitego kugira ngo babigereho bamutuma batasi bigize nk'abakiranutsi kugira ngo mafatishe rimwe mu magambo avuga maze abone uko amutanga mu butegetsi mu kimbo cyo kohereza abafarisayo bakuze bagiye kumutataho Yesu yabaga ari kwigisha rero ngo mu kimbo cyo kohereza iki bamwe Yesu yaragahura nabo bohereza abasore bagira ishyaka ryinshi kandi bakaze mu by'idini sobora kumva ari abakimuri iki kandi bakaze mu ki twari turi muri seminari hirya ni muri rejeje bundi ni muri rejeje ariko twageze andi kumwe na ndi mu bandi na byiza umuntu umwe yaradutelefonye ngo hari haje insoresore z'abajiya ngo bibwira ko nimutera amahane baza kubaho twenje narumiwe nta narimbiza twabonye abanyeshuri ki bose bahuruye naho ngo bari muri misiyo y'uko rw'abaguruzi nibatera amahane babacukire babyumvise twe nta n'ubwo bambaye ariko bari abaja bari aho babise gusa ibyo wabimenya ega tubabwire bahoze babwira ibi bintu muzabitegereza ibizabeshya ngo bohereza abasore bagira ishyaka ryinshi kandi bakaze mu byiki bibwira ko Yesu ataza kubamenya ariko yanamenye ko ari insoresore z'iki ngaho ngo uhanze insoresore z'idini y'abajani Ange Daniel uhanze insoresore z'abasikuti n'abasaveri Gregoire wa munani izi nsoresore igihe ziziburiza uzabibona utazihana muri bo cyakoze nawo Imana yabahamagara ngo nimwemera ukuri mukareka ibyo binyoma n'ibihimbano Yesu aravuze ngo yemwe abarushya niki nimuze musange ndagirane Imana nabo yemera kwabarira kuko nanje narindimo ikambabariza n'Imana yashobora gukora nabo bakira nta muntu itakira iyo ubushake bwe bwemeye komatana n'ubw'Imana nabyumvise nta cyaha Imana itababarira ni namwe abajiya ibyo bintu mubiretse mukagaruka Yesu agize ati yababarira rero nasoza arakano rero tubabwira ko iyo
miliyo y'ingando za Fedika ibyo byose bitagize bite ntaho byemewe ahubwo icyemewe ni ugukoresha ikimana yagize ite yanditse ntakongera ntakugabana rero muri ministere message à la jeunesse 1996 ubutumwa bwaturanijwe ubutumwa ku basore 1996 ndasoma aya magambo noneho ngire ku musozo 1996 ubutumwa ku basore aranditse ngo 1996 gucinya kadiho nguko mubona rikorwa kuri ubu ni ishuri ryigisha guhindana numuvumu uteye ubwoba muri rubanda numuvumu ugize ute gucinya akadiho nibintu byiki byo kubyina ngo numuvumu uteye ubwoba nkuko mubona ryari muri iki gihe rero ikimana dushakira ni kimwe nukujya mu nzira imwe ngaho Yohana 16 umurongo wa 6 haranditse ngo ninge nzira kuri niki nta ujya kwa data nagizana ngaho Efeso 4:5 hango hariyo kwizera umubatizo n'Imana ikimana iduhamagara no kwizera kumwe nta myizere myinshi baho abantu bajya bitwaza ngo nta dini itazava mike iryo somo niribaho ubwo Yesu azaza afate mu badive ajana mu kirere mu bakatolika bazi ngo azaje ajana mwayeho vangwa ajana abageze mu kirere nagera mu ijuru abona imisengere yabo itabinyuranye ahubwo mbere yuko agaruka Yohana 10:16 haranditse ngo mfite n'izindi ntama zitari zo mu rugo ngo nazo zikwiriye kumva ijwi ry'umwungeri zikinjira mu rwuri rumwe zikarisha ubwatsi bumwe mwabyumvise neza Imana ifite izindi ntama izo nazo zihamagarwa kugira ngo zumve ukuri kw'iki kw'ijambo ry'Imana ndasoma igihamya kimwe n'amasomo abiri soza igihamya kimwe nicyo mu byakozwe soza ndasoma igihamya kimwe n'amasomo abiri gusa soza muri iki gitabo cyitwa ibyaduka byo mu minsi imperuka ibyaduka byo mu minsi imperuka ngaho page 90 ndasomamo aya magambo haranditse ngo televiziyo ni ikinamico hamwe mu bantu hamwe mu hantu hari ibinezeza biteye akaga handi kuri televiziyo ni ikinamico cyane cyane ni mu mazu yerekanirwamo ibirangaza aho kuba ishuri ryo kujijura no kwigisha ingeso nziza nk'uko bivugwa na benshi ahubwo niyo nkomoko yo kononekara no gutakaza ikinyabupfura akamenyero kabi no kureshwa n'icyaha bishimangirwa kandi bigakomezwa niyo myidagaduro indirimbo zigayitse ibikorwa by'urukozasoni bibyutsa iruba amarenga n'inyifato bicogoza intekerezo kandi bikangiza imbaraga y'ikinyabupfura televisionik buri musore wese wimenyereza guhora mu myidagaduro ngiyo azononekara mu ngeso ze azagira ate nta burozi bufite imbaraga yo konona ibitekerezo n'ubwenge ikanatsembigishika cy'idyo kamana no gucogoza mu muntu ubushake bwo gukunda ibinezeza bituje na gahunda nziza kandi ituje mu buzima kuruta imyidagaduro irimo ibirangaza gutwarwa no kureba iyo myidagaduro byongera imbaraga yo kwirekura mu bibi nk'uko irari ry'ibinyobwa bisindisha ryiyongera hakurikijwe uko umuntu arushaho kubikoresha nta mugisha w'Imana wakwiyambazwa ku isaha imwe yatakariye mu ikinamico cyangwa mu rubyiniro nta mukristo n'umwe wakwifuza kujya guhurira n'urupfu ahantu nk'aho ngaho mu ikinamico niki televizion nta n'umwe washaka gusangwa ahantu nk'aho Yesu agarutse za pornografi zerekana busambanye n'ibiki byose imyidagaduro itadukuramo ibitekerezo bitakeba kandi ibyo bakamana niyo rukumbi irimo umutekano ahantu rukumbi yo kuruhukira mu mutekano naho dushobora guherekezwa na Yesu werekezwa nande mwumvise iby'Imana iducahira rero amasomo abiri navuze sozerezaho ndayasoma ariko ngaho nawe va mu kigare uje mu nzira nziza ndajya muri Yesaya 9
cumi na gatandatu Yesaya 9 umurongo wa 15 kugeza 16 abayobora aba bantu barabayobya kandi abo bayoboye bararimbuka bizatuma Uwiteka atishimira abasore babo bizatuma Uwiteka atagira Sobdi yuhari na urumu pastor jatajara pre tajara urukubyina n'ingando ushigika ibyo bintu ubugira ngo ntuzayibazwa utabacyaha n'ibyo bibakora abayobora abantu bagira bati bararimbuka bizatuma Uwiteka atishimira abasore babo yeko abari impfubyi zabo n'abapfakazi babo kuko umuntu wese asuzugura Imana akaba ari ingozi y'ibi kandi akanwa kose kavuga ibinyabapfu kavuga iki rero Imana yacyahamagara ngo yemwe barushye niki nasomye mu gitabo cyitwa ibyaduka 162 ngo Imana ifite abana bayo b'indahemuka mu badivantite mu bagaturika ngo no mu madini yagize ate ngo mbere yuko ibyago bisuko ngo barayikirwa kwemera kuri banezerewe kwemera kuri bagize bate ngaho isomo rya nyuma risoza ni muri Petero ni ryo somo nsozerezamo ngaho isomo rya nyuma nsozerezamo ngaho urwa kabiri rwa Petero igice cya gatanu umurongo wa 17 haranditswe ngo urwa kabiri rwa Petero 5:17 haranditse ngo nuko rero bakundwa nurwa kabiri 3:17 nurwa kabiri rwa Petero 5:17 turageza 18 haranditse ngo nuko rero bakundwa ubwo muburiwe hakiri kare mwirinde mutayobywa n'uburiganya bw'abanyabyaha mukareka gushika amakwanya ahubwo mukurire mu buntu bw'Imana no kumenya Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza icyubahiro kiri cye none n'iteka ryose amen Imana iduhire iturinde kwemera inyigisho z'ikinyoma ahubwo ituye kugenda mu nzira imwe Yesaya 35:8 haranditse ngo iyo nzira izitwa inzira y'abandi ngo abanduye imitima ntibazayiyoba ngo abagenzi na abanduye imitima ntibazayicamo ngo abagenzi nabo babiki ntibazayiyoba iyo nzira mwakwemera mukayicamo ngaho mufunga imitaka ndashaka kwirebera abashitsi hari Eliya wa mbere ugomba kuza Eliya wa mbere wita ishubi uwa kabiri ni Yohani Batista uwa gatatu ni ubutumwa bwiza buzararikira abagabo n'abagore kugaruka ku mategeko y'Imana no kwizera nko kwa Yesu nawe ubwo butumwa ngo ni ubwa kigorozi mu gitabo fite cyitwa ngo ibibazo birenga 600 bitesha umutwe abantu page 83 niho banditse baravuze ngo 3e eli ngo c'était message de reformation ngo ubutumwa bwa Eliya wa gatatu ngo Eliya wa gatatu ngo ni ubutumwa bwa kigorozi nibwo burarikira abagabo n'abagore kugaruka ku mategeko y'Imana ubugorozi burukuza bwarahanuwe none ntabwo wakwemera kwifatanya n'itoro ry'Imana ukiri ahanga ukemera ukavuga uti nanjye ibinyoma byari byinshi byabaye byinshi nanjye nemeye ukuri nari shefu guide nemera kubihara ndavuga ngo icyubahiro Yesu ni uzakima kandi Imana ije impakwihana no guhindukira kugira ngo nanjye nzabone agakiza n'ubwami bw'ijuru kandi n'abari mu binyoma ngende mbabwire nti dore ibinyoma uko bimeze dore ijambo ry'Imana uko ryigize rite rivuga abakumva bafatanya nanjye ngaho abashitsi bongere bashireje abashitsi reka mushireje mbese siko mutinye Mateyo 10:32 haranditse ngo uwanga guhamiriza Yesu imbere y'iki y'abantu ngo ni Imana ntizamuhamiriza imbere y'abamarayika bacu ngaho mushire hejuru abashitsi mukomeze mushire hejuru abumva batwa n'imbaraga y'umwuka wera bahagurisha kandi baze uwe meyaze wino wishidikanya haguruka nimubimenyesha batuye Yeah.
nyaruka rwose uje wifatanye n'itoro heruwe tubwirize ubutumwa bwa kiguruzi yemeye ko yaboneka n'uyu nguyu kandi ngo iyo umunyabyamwe yihamye imana igira ibindi ndirimbo ikomeye cyane urakoze ndataba twese baduhagarika iyihere mu gitondo ijambo ryawe ryabo nyumanya yo kuvugwa abaraha twateze amatwi muri ryo bahoretse nk'umusaruro wemye gufata imyanzuro abandi benshi dufashe imyanzuro umutima yo guhangana n'ibyo tusobanukiwe turagushimiye ko watubanye izina ryawe ry'Imana abakuru imbere natubigaragaje mukomereze mu nzira zawe yemeye natwe abasanzwe uduhe gushikama neza mu byo twizeye kugira ngo twiteguye iteka gusubiza impamvu z'ibyiringiro dufite nuhamagara abera tuzira amaherezo meza twese duhire abakirwane intambara mu mitima babyumvise umwuka wera ari uzaganza imitima ntama bazayumvire byose byo gushaka muri uyu munsi tubisubiye mu izina rya Yesu Kwirinda nyakuri kutwigisha kureka burundu ibitwangiza ugatuyobora mu gukoresha ibizima bitugirira neza Kwirinda nyakuri kutwigisha kureka burundu ibitwangiza Ugatuyobora mu gukoresha ibizima bitugirira neza